bafite ibibazo ikipe izavana ubwo simbizi ubwo se ni nganu uzabisobanura ikipe ya mukiki hano gusa kantu narushaga ni akantu gato ko kugera pass precise pass ya nyuma n'umundi igitego niko kantu narifite kumwihariko kandi nkamenya no kuryoshya umupira ugiye nko kurangira kugira ngo abafana bishime Ifani ya Nyirabarame yatanze ubuhamya muri iryo huriro kugira twese no kuvuga biratunanira turimo turiravuga inzira yaciyemo Ikintu mbaje kiragoye kugisubiza kuri izi mikoro so kubeshya. Kiragoye. Bazabona apelisa nkari nshya atariyo bari biteze. Mapambana za bari hariya bazarya ibitego. Niba navuga ngo ni igitutsi. Goromayo bwo gukora mapeli. Abanyamuryango b'iyi miryango ishingiye ku sport nibagire ownership y'imiryango yabo. Inteko rusange bagira ububasha uri muri statuti zabo bakubyaza umusaruro. And there is no contact with his children anymore but he still loves them. Abona kinyo baza bako bafite ikibazo cyo kuranga abanyamahanga bangaye babiri cyangwa batatu cyo gihe twebwe nitwari gukina. Kuko nta mwanya twari kubona. Uhendanye n'u Ntanakwibagiwe no mu buzima bwanjye Imana yaramukoresheje kugira ngo ambere umugisha afande James Kabarebe n'abantu bari kutwumva wenda bamuzi bazangereza ubwo butumwa kuri we ndamushimira cyane ubutumwa tuguha uduhera abayobozi nuko utegereye abango wegera abango wegera abango wegera bariya nibicamo utabisha basomara Tariki esheshatu Kanama ni isabukuru y'amavuko ya Robin Van Persie. Robin Van Persie yavutse mu 1983. Ni umutoza w'Umuholandi mu gihe cyo hambere yakanyujijeho nka rutahizamu. Afatwa nk'umwe mu bahanga baranze igihe cye, ni no mpamvu ari umukinnyi winjije ibitego byinshi ikipe y'igihugu y'Abaholandi mu mateka yayo. Mu gihe cya none ni umutoza wungirije mu ikipe ya Feyenoord Rotterdam ari nayo yazamukiyemo. Van Persie yatangiye gukina umupira w'amaguru nk'abigize umwuga kumwe na Feyenoord hari muri shampiyona yasojwe mu 2002. Icyo gihe we n'ikipe begukanye igikombe cy'ishyiramo ry'umupira w'amaguru ku mugabane w'Uburayi UEFA Cup. Binatuma we yaratowe nk'umukinnyi w'Umuholandi wagaragaje impano uwo mwaka kurusha abandi. Nyuma y'imyaka itanu kumwe na Feyenoord yaje gushwana n'umutoza Bert van Marwijk bituma rero umwaka 2004 Arsenal mu Bwongereza yaramutanzeho miliyoni 2,750,000 mu mapound yaragereyo ku musimbura w'Umuholandi Dennis Bergkamp mu iyo kipe Van Persie yashoboye guhesha Arsenal igikombe gifungura umwaka w'imikino muri shampiyona y'Abongereza FA Community Shield Cup cya 2004 n'icyishyiramo ry'umupira w'amaguru mu icyo gihugu FA Cup mu mwaka 2005 2011 yinjirije ikipe Arsenal ibitego 35 hari imbere y'uko rero yerekeza mu ikipe mukeba ya Manchester United akihagera hise gukana igikombe cya shampiyona y'Abongereza Premier League ane wijije ibitego 26 byinshi mu iyo shampiyona byatumaga yegukana inkweto ikoze muri zahabu ku mwaka wa kabiri we yikurikiranye Nyuma Van Persie yaje guhura n'ibazo by'imvune byaje gutuma ava muri Manchester United akerekeza muri Turkiya muri Fenerbahce ubwo ni mu 2015 na hatatinze abona gusubira iwabo mu gihugu cy'Ubuholandi mu ikipe ya Feyenoord naho mu rwego mpuzamahanga Van Persie hagarariye ikipe y'igihugu y'Abaholandi mu bategereje imyaka 17 19 21 mbere y'uko rero ahamagarwa mu ikipe nkuru bahuye icyo gihe mu mukino wa gicuti n'ikipe ya Romania mu 2005 nyuma y'ukwezi kumwe nibwo yinjije igitego cye cya mbere mu ruhando mpuzamahanga ubwo banyagiraga 4 ku busa ikipe ya Finland mu mikino isaga 100 rero yakina icyo gihugu yabinjije ibitego 50 bituma ari we rutahizamu watsindiye ibitego byinshi u Buholandi yari kumwe rero nabo mu marushanwa atatu y'igikombe cy'isi 2006, 2014 n'abiri y'igikombe gihuza ibihugu byo ku mugabane w'Uburayi mu 2008 ndetse n'2012 Van Persie yavukiye i Rotterdam atangira gukina umupira w'amaguru mu ikipe ya SBV Excelsior afite imyaka 5 gusa y'amavuko nyamara ahagereje imyaka 16 nibwo yashwanye n'abatoza b'iyo kipe bamushinjaga imyitwarire idahwitse nibwo yiserekeza mu ikipe ya Feyenoord itaratinze kumugirira icyizere imuzamura mu ikipe yayo nkuru afite imyaka 17 gusa y'amavuko umwaka we wa mbere icyo gihe kumwe nawe muri shampiyona nagaragaye mu mikino 15 umwaka wakurikiyeho Van Persie yongera amasezerano h'imyaka 3 mu iyo kipe ya Feyenoord hari n'umukino winjijemo ibitego 5 mu irushanwa ry'igikombe cy'igihugu cy'Ubuholandi bahigika ikipe ya AGOVV Van Persie yakomeje kugaragara nk'umukinnyi udashobotse imbere y'abatoza nuko ashwana n'uwamutozaga aho muri Feyenoord ariwe Bert van Marwijk nko kumuhana amwohereza mu ikipe yayo ya kabiri ari mu bakinnyi bakubiswe rero karahava ubwo ikipe ya kabiri ya Feyenoord yari yacakiranye n'iya Ajax Amsterdam abafana badashobotse biyitaga bahuriga barabigabiza gushwana rero kwa Van Persie n'umutoza we Van Marwijk kwarakomeje hari n'igihe mu 2002 yasabwe kujya kwishyushya ariko
yereka umutoza ko ibyo bitamurimo. Fenud yakomeje kumwinginga n'umwaka w'imikino wakurikiyeho, ariko biza kurangira we ahisemo kwerekeza mu ikipe ya Arsenal hari muri Gicurasi umwaka w'2004. Aho rero yaranahatanye ku mwanya we n'umukinnyi Jose Antonio Reyes waruvuye mu gihugu cya Espagne. Umukino we wa mbere rero yinjemo nk'umusimbura mu ntsinzi bagize kuri Manchester United mu 2004 wa cya gikombe gifungura imikino ya shampiyona y'Abongereza Community Shield Cup. Mu gihe igitego cye cya mbere yagitsinze Manchester City hari mu gikombe cy'igihugu cy'Abongereza uwo mwaka. Shampiyona yasojwe 2006, Van Persie yaramaze gusa n'ufatisha mu iyo kipe bituma ngongerera amasezerano hindi myaka 5 yazageza mu 2011. Yari rero no ku ntebe y'abasimbura ubwo Arsenal yagiraga ku mukino nyuma, ariko ikatsindirwa na Barcelona 2-1 mu iryo rushanwa rihuza amakipe ya mbere wayo ku mugabane w'Uburayi UEFA Champions League. Nyuma yaho Tsiriari yerekeje muri FC Barcelona mu mwaka w'imikino asojwe 2008, Van Persie niwe usigaranye inshingano zo guheka iyi kipe ya Arsenal. Yagerageje kubyitwaramo neza muri iyi kipe asaga naho irimo kwivugurura, anafata nimero 10 yambarwaga na Dennis Bergkamp yari yaraje no gusimbura mu nshingano ze mu iyo kipe. Mu 2011 iyo kipe yayigeze muri kimwe cy'umunani kirangiza rya rushanwa rihuza amakipe ya mbere wayo, inashobora gutsinda Barcelona 2-1 mu mukino ubanza, ariko kwishyura wabereye ku kibuga no kampu cya Barcelona, Arsenal iza gusezererwa Van Persie yahawemo n'ikarita y'umutuku n'umusifuzi Massimo Busacca wamushinjaga gutera umupira yamaze gusifura mu rwego rwo kwangiza igihe. Van Persie we yagiye akubita agatoki ku kandi ko arenganye ko atumvise ko basifuye bitewe n'urusaku rw'abafana basaga 95,000 bari mu iyo stade. Uwo mwaka arahagaze neza, hari igihe cyageze Van Persie aba umukinnyi wa mbere mateka ya shampiyona y'Abongereza ushoboye kwinjiza ibitego yikurikiranye ubugira 7 ikipe yasohotse muri Premier League. Ni nabwo yazamuwe kandi agirwa kapiteni wa Arsenal nyuma yaho wari uri mu izo nshingano Cesc Fabregas yaramaze kugurishwa mu ikipe ya FC Barcelona. Nyuma yakomeje kwesa imihigo bigeze mu kwa kane kw'2012 ku mukino wahuzaga na Wolverhampton Wanderers. Van Persie yinjije igitego kuri penalty muri 3-0 by'intsinzi begukanye. Nuko inyuma ya Ian Wright ababaye umukinnyi wa kabiri ushoboye gutsinda ikipe bahuye 17/19 mu mwaka umwe w'imikino. Yaje gusoza uwo mwaka ariko atangaza ko atazakomeza gukina mu ikipe ya Arsenal. Nuko Manchester United yumutanze £22.5 million mu mapound yasiyongeraho indi £1.5 million igihe Manchester United yakwegukana igikombe cya shampiyona cyangwa ikirushanwa ruza amakipe yabambaye wayo ku mugabane w'Uburayi Champions League nibura inshuro imwe mu myaka 4 yari bukurikireho. Anahabwa icyo gihe nimero 20, umutoza wungirije muri Manchester Rene Melenstein niwe wayimwumvishije anamwizeza ko rwose bazegukana igikombe cya 20 cya shampiyona mateka yayo. Ni nako byaje kugenda, umukino yinjijemo ibitego 3 bahuyemo na Aston Villa hari kuri 22 uwo mwaka ushimangira ko ikipe ya Manchester United yegukanye icyo gikombe cya 20. Yahavuye rero yerekeza muri Fenerbahce ho muri Turukiya ku masezerano y'imyaka 3 na miliyoni hafi enye mu pound, ariko ntiyahatinda kuko ntiyagize ibihe byiza bituma yisubirira mu ikipe yazamukiyemo ya Feyenoord ahita nayihesha igikombe cy'igihugu uwo mwaka batsinze AZ Alkmaar. Nuko umukino wa nyuma wa Van Persie mu kibuga yawukinnye ari 12/2019 Feyenoord yahuye n'ikipe ya Ado Den Haag. Mu rwego mpuzamahanga Van Persie yahamagawe hashakishwa tike yo kwitabira igikombe cy'Uburayi cy'umwaka 2004 nubwo ibyo batashoboye kubigeraho. Nyuma yongeye kwitabazwa mu majonjo y'igikombe cy'isi cya 2006, ariko igitego cye cya mbere yakinjije mu rwo rugamba bahuye na Finland. Bivuga ko rero Van Persie ari mu bakinnyi bagenderwagaho n'umutoza Marco Van Basten mu gikombe cy'isi cya 2006 bavirimo muri kimwe cy'umunani kirangiza. N'igikombe cy'Uburayi cy'umwaka 2008 Van Persie yari arimo, nabwo kandi iyo kipe ntiyarengwa umutaru. Naho mu gikombe cy'isi cy'umwaka 2010 yari mu bakinnyi 23 umutoza Bert Van Marwijk bari barigeze kugirana ibibazo muri Feyenoord yitabaje noneho ariko mu nshingano z'umutoza w'ikipe y'igihugu. Abaholandi banageze ku mukino wa nyuma ariko bahasezererwa n'ikipe ya Espagne ku gitego cyinjijwe na Andres Iniesta. Hari hatawe igikombe cy'Uburayi cya 2012, Van Persie n'ikipe y'Abaholandi bakurwamo n'ikipe y'igihugu y'Abadage. Mu gikombe cy'isi cya 2014, umutoza Van Gaal yaragize Van Persie kapiteni w'ikipe y'igihugu y'Abaholandi. Mu majonjora aganisha mu gikombe cy'isi cy'umwaka 2014, Van Persie niho yinjirije umubare w'ibitego watumye acaho Patrick Kluivert nk'uwinjije ibitego byinshi mu mateka y'ikipe y'igihugu y'Ubuholandi. Naho mu irushanwa ni nyirizina ry'icyo gikombe cy'isi, umwe mu bakinnyi babyitwayemo neza hari n'igitego yatsinze yitambitse mu kirere
cyahuye icyo gihe na Espagne kikaba kimwe mu byiza byaranze iryo rushanwa. Ubuholandi bwegukanye umwanya wa gatatu wihigitse Brazil ibitego bitatu ku busa yanatsinzemo penaliti, nuko Van Persie ninjira amateka ko ariwe mukinnyi rukumbi kuva mu 1966 mu irushanwa rimwe ry'igikombe cy'isi washoboye kwinjiza igitego n'akaguru k'imoso akabikora n'akaguru k'indyo agatsinda kandi akoresheje umutwe akongera gutaha izamu ku mupira w'umuterekano nka penaliti ndetse na kufura. Nyuma yaho rero nibwo yaje gusimburwa kuri uwo mwanya wa kapitene inshingano zihabwa Arjen Robben. Ahasoreje rero gukina umupira w'amaguru nk'abigize umwuga, Van Persie yaje kwinjira mu butoza nuko bigeze muri Gicurasi 2020 abagiye kwimenyereza nk'umutoza wungirije Dick Advocaat mu ikipe ya Feyenoord, aho umwaka wakurikiyeho imikino 2021 Robin Van Persie yahise ashyira umukono ku masezerano nk'umutoza wungirije mu ikipe nkuru ya Feyenoord, akaba n'umutoza mukuru w'ikipe yabitarangije imyaka 16 mu mwaka w'imikino wazasozwa 2022. Mu buzima bwe bwite rero Van Persie yavukiye Rotterdam mu muryango w'abanyabukorikori, dore ko nyina Jose Ras yari umuhanga cyane mu bijyanye no gukora amarangi ndetse n'ibikomo, ise Bob we yari umunyabugenigeni. Ababyeyi be baje no gutandukana Van Persie akiri muto, ariko we ajya kubana na se Bob ku ishuri. Naho Van Persie ntibyagendaga namba, yari n'umwana udashobotse, ari nabyo byatumye yaragiye yirukanwa inshuro zitabarika ku mashuri atandukanye. Yaje rero kurushinga na Bucra umunyamaroke kazi, banabyaranye abana babiri, umuhungu Shakir wavutse 2006 na mushiki we Dina wavutse 2009. Hari igihe higeze guhwizwa ko Van Persie yaba yarinjiye idini ya Isilamu, ariko yaje kubinyomoza avuga ko atari umuyisilamu atari n'umukristo cyangwa umuyahudi, ko we yakuze yigenga kandi ko no yakwinjira idini yaba ari amahitamo y'umutima we aho gushimisha umugore we. Kuri Van Persie yemera ko ikimenyetso cyo kwizera ari imyitwarire myiza yo mu buzima busanzwe, azahora yibuka nk'umukinnyi rutahizamu w'umunyemoso ari umuhanga cyane, akamenya kuguyaguya umupira no kumenya kujijisha abamyugariro mu rubuga rw'amahina, ariko kandi akaba n'inzobere ku mipira y'imiterekano. Muri icyo gihe cyose rero kandi Van Persie yari ari mu kibuga yakoranaga n'umufatanyabikorwa wa sosiyete ya Adidas ku nkweto ze, n'umwe mu bamamazaga inkweto ya Adidas Predator yamamaye cyane mu mupira w'amaguru. Nyuma mu 2013 yari ku ruhembe rw'abamenyekanishaga indi nkweto nshya nka Godio gukinana umupira w'amaguru ya Adidas F50 Adizero. Ziko ko muri France vrai ya association politique y'igihugu. Politique y'igihugu ni iki? Kugeza ku muturage service, kugeza ku muturage wo hasi service. None se sport izagenda neza tutageze aho kuri service umuturage wo hasi. Voilà. Kugeza ku mwana service, ni c'est la décentralisation niyo nyine. Yes, ngibyo nguko twageze muri sport tunaganura birumvikana. Muganura meze bien. Ntegereje kuza kongira uti ejo narabaganuje buriya nagira ngo mbatishe mijisho buri buriya buryo se oya buriya buryo baradusondetse kuganura ntabwo ari kugenda ngo uryo uhage ubwigutu ushobora kupfa kumva ko hari ibishya byabonetse byavuye mu murima nubwo mwigeze murya ibintu bivuye mu murima ko kanya bongo abanyakigani bo bambabaza munagenda akakurira ikijumba kimaze ukwezi giteretsaho ati nanjye ubwo naganuye ikijumba cyamaze kumena ubutaka cyabwashije nicyo cyenyewe n'umwumbati ntabwo se mubizi ukabona ibimba imyumbati yawe ikubise hejuru yo ngiyo ibyo ngibyo bifite amafufu urakirya ni nk'urukingo, niyo mpamvu ubona abantu nkatwe twabyukiye mu mibyuko nta n'indwara n'imwe turakingiye abantu bazagisagara abantu bari ibyo bigeretse ukagenda ukazana umwungu uhetse hano ku bitugu byenda guturika ariko kutavuga abaga wakuye ukuye je nigeze wakoze urugendo rw'amasaha nigeze kuzana ishu ndikuye nta nubwo rya rimwe ari nka tatu manina ngana n'iyi nzu nza nyikoreye abantu bose bavuga bati ngo kwa televiziyo arapfa ngagana nk'iki n'ukuri binini cyane nikoreye umufuka wayo base niyo rabategara nk'iyo mix nijyanye hehe ku isoko nyakuye ku gishanga cy'akanyaru hariya nijyanye imusha nyiramageno nyagejejeyo aranadiba
ntiyaguzwe amashu nasanze nakererewe waragendaga wajyana nk'ibijumba ukajyana ibijumba abantu bakavuga ati izo ni injonjori cyonze no kwagira ibyo ibijumba byenyewe byikubye bifite amabondo cyonze ko nubagira ibyo turi bugure ibinduka ugasigara urwana n'ahantu wabimena niba bikuyoze nk'umwanda wagiye ku igare tu n'amaguru bajya mu isoko ari ndagenda nambuka ahantu bitaga kunyiramagena urahabona ndahabona ndazamuka harya hejuru inzira yose kandi ubwo navuye mu rugo nka saa kumi n'imwe twese twaraganuye binyakuganura wageze muri chat bano bavazine kubera ko bavukiye no ku itara ntabwo bavukiye ni Kanombe cyangwa ku Ntaraga ngo uzamenye ibyo ndi kuvuga ariko ibyo ndi kuvuga ni ukuri kwambaye ubusa byatubayeho kuganura ugahekenya umwumbati ukarenzaho amazi ubwo ikaba ari danje ugahekenya umwumbati ukarenzaho amazi ni umuganura songo cyangwa ni ubuzima icyo bita gushyira ubuzima mu kangaratete bita acide cyanike iri iba mu muntu woze mu mwumbati yahura na acide lactique yo mu mata ukaramuka wapfa oya guhekenya umwumbati mubisi ukarenzaho amazi ukaburiye ranci ndumva ari ugushyira ubuzima mu kangaratete umwungani wa mubaraka koko uwo ni umuganura ibi nkubwira ni ibyabaye ntabwo ari umuganura ariko umwumbati se wokeje basi ntabwo ndawuzi ntanazi ko umwumbati wokeje ubaho ari amafufu ugakubita nta nubwo woza wenda ibijumba byokeje ivumbi rikajye rigashiraho ukahita utangira kuwurya wazine ku murenganya wokereze he ari wokereze ku mbabura ntabwo uzi ko ibyo bintu bibaho umwumbati wokeje cyangwa ikijumba cyokeje ikijumba byo ndabizi n'umwumbati rero urotswa wazine n'uwejo ukawotsa ucengezamo umwumbati ntabwo wagira mbasi wenda reka ikintu wenda kibukorohere kuko nabyo utabibonye reka nk'urugero nk'ahantu wenda hatabarutse nk'umuntu wari bwabone umuriro bacanayo urana kuntu uba noneho wabaye umuriro mwinshi byabaye nk'ivumbi n'amakara n'iki byivanze hariya wokejemo n'urugero ni kutwotsaga ibintu byo kumera kuriya nibwo wotsa ikintu kikavayo ari gusa umwumbati ko nabonye ubukomeye wawe amazi agomba kuba ateretse hano cyangwa amata nk'uko yabivugaga wiyonyotse ku buryo kuko ifufu riba ririmo ni uku kuniga ntabwo ryaca mu amata ntagahagije nguko umuganura wa regisi n'umwumbati yokeje n'amazi umubisi uri ukwawo ariko nawe uraribwa wawuhekenya ariko ntabwo warenzaho amazi ibyo nkubwira nibyo none se warenzaho iyo hari igihe utabaga ufite none se abantu bose ariko bagira amata uzi ko nko mu cyaro ikibazo ngiye kukubaza uwo ni umuganura cyangwa utunze uzi ko ari nka babiri ku ijana none se bose urumva bayabona icyo nakubaje bamwe barenzaho amazi nyine uwo ni umuganura cyangwa ni ubuzima ni umuganura cyane umuganura bariyeranje bakanywa amata bariyeranje bayabuze cyangwa bakarya ibiryo mu muganura barya imyumbati itetse bakarya ibijumba bitetse nk'ibyo ariko ntabwo barya ikigage si cyo urakizi basi ubushera buriya kigage bushera si kuba ikigage ni icy'abantu banywa inzoga ubushera n'ubwo abadive si urumva n'abizi bitandukanira he bimwe birimo alukoro ibindi ntayinoya bimwe birasembuye ibindi ntabwo bisembuye ubwo none urabisobanuye hari umuntu ubajije twirene ati nkubaze ngo wambutse seyi gute seyi nanyuzeho ku cyaki ntuzi hariho imbaho zikiri na nshya ebyiri amazi urabona ko aba acurika akubita cyane kuri iriya bisa nkaho ari shite ni amazi amanuka ariko ujye ntiyankangaga ari dekiribure bitewe n'ibintu nikoreye cyangwa urabijugunya ukabisangayo ntabwo wahajugunya hari kure kare n'umuntu ufite nk'igare ririho ibintu wabikuragaho ukabyikorera ukagenda ukabyambutsa ukabishyira hariya ukaza ugaterura igare ukwaryo mbese icyo kiraro cyari cy'ibiti bibiri nyine imbaho ebyiri tunasuhuza abantu batuyeho za seyeho za nyiramagena ariko ubu ngubu baraha ubu ngubu ni ikiraro mbese ndamusimiruka habashize nk'imyaka makumyabiri ariko ibyo mbabwira mujye muganura mumenye umuganura wenyewe nta kuba hano muri kigali ngo ngo muganura ngo wari bwari igitoki kivuye mu murima diregite sibyo ndi bacuruza ku ntuzi ku munzani igitoki kenyewe gifite amakakama agufata ku mwenda bikazagorana nawe uri kunkanga ntabwo ari ukuvuga ngo kukubwira realite ni ukwica adiveseri mu mutwe hakiri kare kuko uragira ngo ikiganiro kinanire
Yabantu rero muganura ariko no kuganura gutya ari nk'ubwo bwa mbere. Ewe yewe yewe. Ariko se. Abantu bagize anniversaire rero kumuganura. Abantu bari gukora umunsi bose ndabasuhuje. Nibaze kumbaza nitwe tuzi hano. Abantu bagize anniversaire rero dukomeje kuri Robin Van Persie wavutse kuri esheje tukanama. Van Persie njyewe nakunda gukona agenda since. Yafite amaguru bona y'amaparante. Sinabonaga ari byiza. Narabikunda. Bwana ntubyara nahuraga bage mu kibuga. Ubonaga rwose bi Ano kibitereke n'amwemereye n'amakufura n'amakoroner ariko yarazikuye depose kandi by'amashoti. No kuri amaguru yarateye ni nako yakataga imipira wana ikagenda yikuriye ukabona. Muri 2004 yigeze gufata ikipe ya Chelsea ikubita ibitego Arsenal itera Chelsea. Imana yakigiramo wa mbere. 5 3. Yarabyanaga. Arimo n'ibitego n'igitego cyaho ari code. Ah icyo giye yarayifatiye pe. Nta gikino uno mubitoza wungirije muri Feyenoord ikipe yanazamukiyemo. Van Gogh yubahwe rero. Kabara umuntu kwiga byari byarananiye kuko yararwanaga pe yahoraga yirukanwa mu ishuri yiruka buri mwaka yirukanwaga nk'ishoroshe nk'ishanu ako yarameze nk'umuntu utuje ariko nanone yagiraga amahane oya n'abatoza be bose watakubise ni wenga oya none neza Ferguson yari amukubise kwa Ferguson yari yarakuze yaramashakanye n'umugore w'umuyisilamu kazi w'umunyamaroke yaramushyirisha baruhanga oya uziko muri 2004 uziko yigeze kubera incident muri hoteli bivuga ko yaragiye mu shurashuzi wenga tonga ati hoya bitushaka we eh rwose ni wenga mugiye namatirongora rongora torura kuze arangije umugore aramwemeza ati shyira baro hasi sare Robin obita David Robinson no yagize anniversaire no zamana ramwe ku munyezamu Robinson urindaga muri namubonaga mu munyezamu muri Tottenham hari Paul Robinson eh oya we na yavuze ni David Robinson Robinson na nubwo ari umukinnyi w'ntuzi no mu basketball aho muri muri batumwitiranye Robinson yakinye muri ya Dream Team yari yavukiye aho bita Key West muri Florida nibyo mbona byaranze sports kuri uyu munsi ariko muri we ko nta bindi kugira ngo tujye no mu makuru nyirizina ba muntu wagize anniversaire yafite Nyambize Etienne inde Bafetin Gomez wa mutipe watsinda igitego akagenda ebantu agenda nk'ikibura ikibura yihaye yagendaga se nk'igitego kira kintu yiganaga igiki yarakangaga yatsinaga igitego ibintu byingagi ukuntu oya nagaringagi ese gende genda kura ni iki yarakangaga ibintu by'amare bigendera hasi byo kumera nk'ama nge nagira ngo wenda uwamenyekanye cyane muri Sanson City no muri Lyon no muri Marseille hose Nawe yagize anniversaire uyu munsi. Nyambize Etienne n'uwitwa Uwamurira Clementine, na Maniragaba Giovanni n'uwitwa Joli Murenzi na Ndayisenga Alice, wose Rosine na Nyirabera Bella, Bizimana Samuel, Hassan Hategekimana na Joseph Higiro. Nabo nashoboye kubona. Nta wundi ra? Yanandi bavutse ndabona hari ndera kandi ndebe. Urari sindwa Yesu. Davis Mubirigi na Nikola Wihoreye na Yusuf Jean-Marie. Acha. Nibyo rero mukaye turaje twinjije mu makuru atandukanye ariko nibutsaho dukurikiye ku bantu mwese mwikorera n'amasosiyete yose mwifuza gukorera abantu heza hasobanutse mukabona nyine urwunguko nta kuzuyaza mugane mu nyubako nshya yakataraboneka ari mu marembo y'umujyi wa Kigali yitwa Fantastic Plaza. Aha abantu nyine barenga miliyoni bose bazajya bibuze ko ari urebye ni kigero cy'abantu miliyoni basaga binjira mu mujyi buryo bahita babona ibicuruzwa byawe na serivisi zawe batagombye kubaririza kuko Fantastic Plaza iri ahantu nyine n'iriya nyubako iri ahantu mu marembo y'umujyi wa Kigali ahazwi nko kuri rompuwe nini hano winje mu mujyi nakubwira ngo iki rero abashaka kwamaza namwe mufite ibintu mwamamaza ku mazu cyangwa bakeneye gushyiraho iminara harya hejuru mu gane Fantastic Plaza mwihute rero mufate imyanya ku bacuruzi abimwa kuza bamaze kwatera amatako tayari kera utazafata hano habi kandi haraheza hari hahari kubakenera ibindi bisobanuro no guhamagara nimero za Fantastic waze hamagara ni nyinshi uhita mikoroheye hari 0782305585 na 0784495198 wahamagara na 0782434349 wahamagara 13 14 ikoroheye Fantastic Plaza c'est fantastique ubwo raba banke ama bigo by'ama telecommunications by'amatumanaho za supermarché ma restaurant ama salon coiffure za zira societe zibetinga za
abintu bya beverage bino by'ibinyobwa maduka atandukanye mu mucuruzi bintu bitandukanye bacuruza za electronics mwese mugende mufate bibanza muri Fantastic Plaza hano mu Rirompwe neza neza mu mujyi wa Kigali kanye turaje la voisine tujyana muri Olympics mu mikino Olympique duhera Olympics kumenyera imikino tuba tugira ngo abantu bayimenye banayikunde ya muri Olympique rero ejo twe twabwiye ko muri metero 400 mu gusiganwa mu bagabo bari busiganwa rero baje gusiganwa ebana umunya Bahamas bimugabo rero naje gukurikirana muri mu majonjora muri hit ye yararimo nubundi yabaye wa mbere no muri kimwe cya kabiri abo wa mbere umva ko yagiye abikorera hano hose finali rero Bahamas rero nakubeshye amwitegereje nabonaga ajya kumera nko mu Pedro bose yagendaga yinyonga ndavuga ntabwo mvuga kwiruka mu mbere no wuzi musanzwe yari iriye wamubonyera Ndiye na mubonye muremure cyane ufite hatsindi ugezongera kumubona agenda yicaye wabonaga byo kugenda byamunane ariko nyene yanyanyagiye arabacika yitwa Steven Gardiner Gardiner Steven ya munyabahamasi rero waje kuba uwa mbere muri metero 400 acyo yabasize ko yashyizemo yabaye uwa mbere mu masegonda 43 uwamukurikiye ni umunyakorombiya agira amasegonda 48 urumva ko yamurushije hafi segonda umunyakorombiya Zamblano yani we wabaye wa kabiri wa gatatu ni James Munyaganada James wagize amasegonda 48 ngayo nguko rero ejo nibyo bihe byabaye kuri umukinnyi wabonye wabaye wa mbere muri 400 yari umukinnyi ukomeye wa volleyball biragaragara ukuntu areshye ubwo uburyo yaje kujya muri nuzo nibyo bishekeje ngayo nguko rero twakomeza no mu yindi mikino ejo bari bakinnye muri football mu badamu umwanya wa gatatu waje kwegukanwa n'abanyamerika batsinze Australia ibitego 4-3 harimo bibiri bya wa mudamu Megan ahubwo kwabonye Donald Trump waza ari perezida wa Amerika yahise ashyira kuri website ye kuko afite website ye yitwa niba ari 45 office ariko ni perezida wa 45 niyo yateretse aravuga ati zimpfuwe bimeze bite ati abantu ahangaha bimisatsi imyeru n'amabara n'ibiki ni Megan yabwiraga niwe ni Megan yabwiraga mu kibuga ari kwiga n'ubundi ntago bavuga rumwe ati abatekereza ati imigenzereze ya politiki idahwitse biri mu mutwe bigatuma adakina neza ati umwanya wa gatatu so twakazanye ya nuko rero abanyamerika baje kuzana umwanya wa gatatu aho ni mu badamu mukanya rero saa 8 zuzuye hagiye gukinwa finali bamanuka Sweden na Canada muri football Sweden na Canada mu badamu finali finali ya mukanya saa 8 tunasubize Ismaili metre watubaje ngo uriya musifuzi nuza Salma Ngobi ahagaze gute ahangaha araza kugaragara mu basifuzi mukanya saa 8 abantu baze gukurikirana no match aho nguko rero twakomeje no muri football y'abagabo mukanya saa 5 abagabo bagiye gukinura umwanya wa gatatu Mexique n'Ubuyapani finali yo irejo Mexique ndumva nyizeye mukanya ni umwanya wa gatatu abantu babyumve neza mukanya saa 5 ni umudari wa bronze bibi ya gatatu ni umudari twara ya mu yindi mikino rero basket mu badamu mukanya hari match yarangiye mu rukerera abanyamerika bakubise Serbia 68-48 ubwo bazahura n'abafaransa kuri finale rero mukanya bagiye gukina ejo bazakina abafaransa barakina mukanya France na muri semi-finale y'abadamu basket n'abadamu navuze hejuru navuze ngo basket semifinali y'abadamu mukanya mu rukerera match ya mbere yatsinze ubwo rero Amerika itegereje indi kipe PV hagati y'abayapani n'abafaransa mukanya baramanuka mu kibuga noneho mu bagabo bo twabonye abanyamerika na France bazahura ejo abafaransa batsinze Slovenia uziko ku muntu ku isogonda rya nyuma hari uwitwa Rodrigo Bero mu Fransa 90-89 babarushije rimwe ariko kuko Slovenia niyo yakoze atake ya nyuma muri basket kugira ngo ubushe amanota abiri agera kuri paniye aramuho mu witwa Rodrigo Bero abafaransa bari batashye ku isogonda rya nyuma 89-90 muri USA muri NBA Rodrigo Bero bishoboka rero ko hano twabona finali
zisa abadamu USA na France mu bagabo byo byamaze kugaragara ko byararangiye naba ni France na USA mu bagabo utwiteze rero ko no mu badamu twabona finali z'ibihugu bimwe kandi nta kintu cyabagitunguranye cyabakirimo twagiye mu yindi mikino rero muri volleyball naho France yatsinze Argentine imatch twavuye muri stade jo yarangiye ahubwo dutegereje aba Russia na Brazil nabo aba Russia yaje gutsinda Brazil 3-1 aba Russia mbari inyuma Ahangani mu bagabo mu bagabo kubita abafaransa kuri finale ya volley ubwo finale ni France na barusiya muri volley y'abagabo eh abarusiya turi tayari tuzaba umwanya wa gatatu rero ni Argentine na Brazil ejo izi match ejo hari match mwabantu byoroshye ejo guhera mu rukerera kugeza mu ijoro ni finale gusa zaba zihari umunsi wanzirizo wa nyuma ariko rero umwanya wa gatatu uzahuza Argentine na Brazil saa 8:15 saa 12:30 France na Barusiya bamanuke muri volleyball y'abagabo mu badamu rero naho mukanya hari match irangiye nya yabaye abanyamerika batsinze Serbia 3-0 muri volley abanyamerika kazi se nabo barayizi kubi 3-0 uzi ibintu babakoreye 3-0 ubwo rero mukanya match saa 8 igiye kuba Brazil igiye gukina na Korea y'Epfo ubwo iraba yisha hagati y'izi izamukira ahura na izahura n'abanyamerika finali izaba ku cyumweru yo izaba ku cyumweru muri volley y'abadamu ya no muri handball rero hari mikino yabaye Denmark ya mu bagabo Denmark yatsinze Spain muri handball 27-23 France itsinda Egypt match twe twavuze finali rero nayo irejo iyo match yarambabaje yabaye ejo ya France na Egypt uzi ikintu cyambabaje Egypt ya ukongo munyezamu wa France yakwiye ibitego 17 byabaze muri handball tekereza yabaye 27-23 hajemo icyo cy'amanota 4 ariko uko kumunyezamu yakuyemo n'amapenalty yabaze 17 munyezamu wa France iki kintu cyahigitse Misiri yambabaje ngayo nguko rero final ubwo ni France na Denmark saa 8 ejo hakaza umwanya wa gatatu ari Misiri na Espagne ariko urumva ntibyoroshye ubwo ni ukuvuga ngo rero ejo finali zihari mwabantu finali muri handball hari finali ejo ariko muri volleyball hari finali ejo hakaza no muri basket hari finali hakaza no muri football ejo hari finali aho muri handball rero witwa Mikkel Hansen umwe twavugaga mu nya Denmark we na Krabatic bazicana kuko umukanye tuvuga aka ubu tuvugana witwa Mikkel Hansen amaze gutsinda ibitego 52 muri Olympic uyu mwaka Imatch zaba saa 8. Krabatic nta nubwo ari hafa. Mu bitego urumva ko Mikkel Hansen n'umwe ndaritezwe cyane n'umudanu. Kimwe n'uwitwa Matthias Gidsel n'abanya Denmark nka batatu na Jakob Holm bazi imbere nta mu France uragira ku bitego bafite. Nibura kuvuga bitego 30 cyangwa birenga. Mu France wa hafi afite bitego 29. Urumva ko bizakomera kuri finale. Imatch zaba ari umuriro mana yanjye. Sinzi abantu bakundana. Anyway, aba France ubwo rero bari kuri finale ya handball mu bagabo. Volleyball mu bagabo basketball mu bagabo ndavuga turebye mu bagabo gusa nubwa kabiri bibayeho mateka olympic byeruka 1988 ikipe y'abasoviete leta zweze abasoviete zageze finale muri iyo mikino iri collectif ya ishize hamwe mu bagabo ibyo byaherukaga ariko abasoviete hariya abafaransa ikintu bakora kinini umurusiya hara muri volley aramanuka mu basketball NBA hariya aramanuka bazarira muri handball Denmark hariya iraba bibi ushatse kuba ko muri izo finale eshatu zose nta rimwe bari butware Denmark nifite igikombe cy'isi nyabuneka muri handball nifite igikombe cy'isi ya handball mu bagabo mu badamu mu badamu nabo mukanya bagiye kumanuka mu kibuga ibyo bavugaga France irahura na Sweden saine zuzu irumva ko France ahantu hose iriyo akaza Norvege n'abarusiya saa 8 aha ni handball y'abadamu ya ubwo rero ndumva ariyo mikino ihari ubwo rero uko imidari none ibihugu bihagaze abashinwa ko mbona bari kwanikira abantu hanura ubushinwa ubu ngubu ufite 74 kuri 34 ya zahabu z'ubushinwa bari kubitwara mu disipuri bitwara mu bibi ari udukino ari imikino urumva utamenya twebwe tutajya twitaho nabonye muri za sport 300 ingahe harya
Turebye Juventus no no haryo tutareba ngabwo nibyo kujombana utuntu ntwa duhari abakarate ntituyatindaho cyane nabonye muri za ping pong aribo bikinira n'ubuhari finali ko by the way amafinali nabonye aba mu bagabo no mu bagore nibo babazikinira baba bito ni babahari baguruka abashinwa bo barakugendera ni bimwe navuze bareba imikino bashoboye ntago bibinaga mu bintu batabashije imwe navuze n'u Rwanda natwe dushaka guhindura nibo baraje ntago wababona muri iyo byagaragaye ko tutayishoboye Umushinwa se w'ibyo yakirwa bijyamo mu byo koga eka yigira mu mikino ashoboye ibazungu bafite imidari 74 ya zahabu zahabu ni 34 uruko byumva umuntu igihugu kibakurikiye vuba ntuza abanyamerika 30 ibaza umuyapani ari kuri 22 kandi yarakira ruwa gatatu muri zahabu urumva ko abashinwa rero bo barareba ahantu bazashoboye uyu munsi hari matches zimeze zite uyu munsi rero kuvaho iri rushanwa ritangiye nibwo nabonye hari imikino iryoshye ikubita finali mu bagabo muri metero 500 uyu munsi harimo abagande batatu mwabantu umwe bano bagande bose muri semifinal nibo bihariye ibihe Cheptegei na Kiprimo na Chirimo muri mu bagabo abagande abangaba muri semifinali ibihe byose nibo babitwaye ko bari batatu ariko abanyakenya ko nabo bahari n'abanya Ethiopia batoroshye ariko aba bantu baritezwe ndoraza ko umunyakenya nawe yerekana munsi y'ikirenge gusa Cheptegei niyo mpa amahirwe kwibukana 5 mita nibo gutungurwa muri metero 10 sinzi kwa kongera gutungurwa ya ubwo twagiye rero muri finale mu badamu muri metero 400 nabo baraza kunyanyagira aba rero baraza no haraza no kuba finale yo mu 1500 mu badamu metero 1500 nayo iryoshye ubwo aba ni abadamu hose akaza muri metero 100 abadamu bahana twa tuntu tw'uduti bitaroreka 3% muri metero 100 baba ari bane hakaza no mu bagabo nako nabo barahana agati uyu munsi agati bahana agati muri metero 100 kandi tubona basa metero bose banyanyagira hakaza no muri ping pong abagabo rero umushinwa hano muraza kumubona ndumva ariyo mikino ihari uyu munsi iyindi nkuru mboni ihari urabizi cya gihugu cy'impunzi twagiye tukibwira abantu inshuro nyinshi cyane ni nacyo kizi nyuma y'abagereki muri mukarasisi nicyo kibundi abagereki zikari babanza nibo babanza kubera ibi bo bikurikirana hatewe n'ibi na alphabet ariko burya ku mwanya wa kabiri ku mpunzi zisiyemo nizo ziza zimwe ubundi bagahita bakurikizaho amalphabet y'ibihugu ushobora kubona igihugu cyawe bagihamagaye nyuma ukayoberwa ibyo ari byo bakurikiza alphabet nta kindi ntabwo uzi uvuga ngo wowe ngo watwaye imidari myinshi hoya na alphabet rero iki gihugu cy'impunzi izi mpunzi zaje gutaha zibabaye ngo ntago zafashwe neza nyuma yaho bageze mu Buyapani habura iminsi 3 ngo iri rushanwa ritangire none mu kuhagera baje bafite rura rukingo babateye urukingo nyine mu bihugu byabo doze imwe bahagera imikino ibura iminsi 3 ngo itangire zaje nyuma zitinze ntago zigeze zibona urwo rukingo rundi harimo na cyagiye n'abagande murabizi harimo n'umugande wakwebye izi mpunzi rero zavuze ati rwose ntabwo twafashwe neza ati badufashe nabi cyane izi mpunzi rero bari abakinnyi 29 baturutse mu bihugu 11 mu mikino 12 uko byumva ibihugu byabo ni ibihugu zihungiyemo zirimo nk'impunzi urugero hari nk'uyu mwana w'umunyasiriya bamwita Yusula Madini n'umunyasiriya uyu yaje ari umunyasiriya akaba ariko yarahungiye mu Budage ubwo ngira ngo birasobanutse yarogaga uyu mwana nuvuga ngo yaje ari umunyasiriya ariko uje uturutse mu Budage n'impunzi y'inyasiriya yahungiye mu Budage ya nuko rero bano bakinnyi bari bameze n'abakinnyi 29 mu bihugu 11 muri siporo 12 iyo bikukurikirana nabonye hari n'umukinnyi waje avuye muri Kenya mu bihugu Afghanistan ubanza warangiza iyo story nabonye harimo n'umukinnyi impunzi imwe yaje ivuye muri Kenya ariko ntabwo ari umunyakenya afite igihugu akomokamo yahunze ahungira muri Kenya iyo barimo kwitegura amarushanwa olympique y'isi ibinyujije ya India ya Bruce olympique bayicisha muri federation y'iki gihugu yahunze ni ukuvuga ngo nk'uyu mukinnyi uri muri Kenya kugira ngo tubisobanure neza nuvuga ngo ni umukinnyi wahunze igihugu cye akaba aba muri Kenya olympique yohereza amafaranga ariko ikayohereza komite olympique ya Kenya akaba ariyo iyamuha akitegura kuko hari amafaranga bagenerwa buri kwezi mbere y'uko bajya mu irushanwa izo mpunzi rero ubwo zubahwe nazo Afghanistan burya niyo izi imbere muri alphabet mu bihugu bafite impunzi nyinshi ndavuga agasoza Zimbabwe kuko undi bagenda mu karasisi ubwo
Okay. Afghanistan niyo ya mbere gasozwa Zimbabwe. Okay. Kayo nk'uko Rwanda narwo ruza uhafi agataho. Uzamo hagati. Ayo niyo makuru na Romania na nibirwa bitwa Saint Kitts and Nevis. Rwanda. Habanza Romania mbere yacu hakaza Rwanda hakaza Saint Kitts and Nevis niho bakurikiraho. Ayo rero niyo makuru kereka niba ari undi muntu ufite indimi. Rwanda nicyo gihugu gifite inyuguti ya na wa bikurikirana. Habindi biro olympique nanjye mbone hari ndabona nta cyabyabwo twaza bigarukaho no ku munsi weje ejo tuzabagezaho aya ma finali neza tubarangire amasaha neza tubipange ku murongo buri muntu torejo ni muri weekend yicaraze gukurikirana ino mikino dushimira magaze bricotech yazanye amatara yo gufunga ku nkuta no ku ma plafond yitwa massive kandi ryagura gwimbo 8 ariko bari kuri kura mu biri giko 2004 gusa abubatse rero mwumve ko mugera ku ishami rikwegereye rya magaze bricotech hakurya wa ZTD Milikera hari igaragaza cyane turi kumwe na Tom Transfers bubahwe sanswe izwiho gukodesha no kugurisha imodoka nziza zivuye burayi no muri za Korea yepfo izakoze n'inshyashya biterwa n'iyo ushaka kandi iyo uyihageje uyitumye baguha iyo bugenda muri icyo gihe bitarakugeraho ubwo kaguha exact imeze nk'iyo watumye kugira ngo ube uyigendamo bagira n'ibyumba byiza rero ubi ku bantu babagana baturutse imihanda yose Tom Transfers akadomorawa bubahwe nabagabo cyane Tom Transfers ubasha kandi ukodesha imodoka nziza ku mafaranga make wabahamagara 0783 341 442 babita Tom Transfers nibutse abantu nanone ku Gihozo Supermarket bakomeje kukubwira bati ni karibu urisanga mu Gihozo Supermarket supermarché ya mbere muri iki gihugu tuvuga ko ari ya mbere tugende ko nta kintu waburamo na kimwe igihe ugiye kuhahira ariko ikagira n'ibindi bintu byinshi bifasha cyane nka parking ihagije hari mu marembo ya kerega ku Kimironko parking kabisa ihagije irimo buri kintu cyose n'umu security ugomba gucunga ngo parika ha akasigara yire azibazereba ni parking rero nini yajyamo ni imodoka zisagije na ku bantu baje guhahira mu Gihozo Supermarket nta kintu kitarimo amamodoka amagare amamoto ubwo nibyabana byabiyibona abana bagendamo amatapi meza ibicuba bya kizungu ibirahuri by'ingero zose byo kunywa champagne na marikeri na mawayini nibyo nibyo twa tuvuza ama champagne za rikeri za wayini ni hari uzishanga shaka moeti champagne uri hasanga izitwa za Baron d'Arnac izo zose murazi hasanga ama vin nziza cyane zitwa za Pinta Negra za Bonne Esperance abantu batazi kunywa ama wine mujye mu ama riker kuva kuri za VSOP izo zose uzasanga za Chivas nka baraba bakaso banywa Chivas Regal ni hatari Yes, Gihozo Supermarket rero bafite ku mahoteli mu bagane, ma restaurant, kuva ku mafirigo mato kugeza kuyakwakira toni nibura ebyiri. Mashine zikata inyama, ameza gukatiraho, mashine zoza amasahani, izikora za pizza, iziponda, imirongoranwa bishingiranwa za couvreli, ama essuie-mains, amashuka, kila kitu. Abakora siporo harimo ibikoresho byo gukora siporo mu Gihozo Supermarket na piscine bahaga. Pubere nziza cyane amasabune y'ibintu byose wakenera ni mu Gihozo hariya mu marembo ya Kiye ku Kimironko bafite ariko na nishami hano ku kinamba cya mbere uvuye Nyabugogo ariko naba mbere pe mbega amashyiga ya kizungu mbega uragera yo ugacanganyikirwa kavuga ati se ni iki nkigure kandi uguze ibintu by'ibihumbi 30 bakugereka penkupe y'ubuntu inoze yo kuyisiga gukora abantu batabye umugati udasize umuganda n'umunsi uburyo usize se mwabahamagara rero Gihozo Supermarket 0783 1913 ukaba wafatanya nabo reka mu kanya tuze tureba amakuru agiye yanyuranye ni menshi nabonye na Messi nabonye na bintu byinshi cyane biri kuvugwa nabonye Breza yandika avuga ati jewe rwose NON wo Ferwafa niyo urukiko rwa Ferwafa ni rwo rugomba guca urubanza Ese makuru yo ni menshi ejo twabikomoje ariko dusa naho twihuta cyane ko byaje twari mu mpera z'ikiganiro tuzwe uziko RGB Rwanda Governance Board ni kigo cy'igihugu cy'imiyoborere kigize gutya gikora raporo cyakoze raporo kubijyanye raporo rwose isinyeho
Dr. Oster Kayitesi umuyobozi wa kiriya kigo siko bimeze ikaba yarakozwe yumvikana na RGB kufatanya ariko ngo na Ministeri ya Siporo ni raporo ijyanye n'ibiki uko amashyirahamwe y'imikino nyine akora n'uburyo ayobowe icyo bashakaga kumenya babikoze mu kwa gatatu kwa 2020 ariko bareba periodi nuvuga ngo umwaka ufunze ubwo nuvuga ngo ibihe bafashe n'iby'umwaka 2019 wari wabanje icyo bari bagamije papasi kwa rukureba nyine uburyo amashyirahamwe ya Siporo navuga ngo ashyira mu bikorwa amahame na gahunda za leta mu birebana n'imiyoborere siko bimeze nuvuga ngo ni mabi ariko mu bijyanye n'imiyoborere ese bihuza aya Siporo yumva uko leta iyobowe uko iyobora bintu nk'ibyo bagiye muri za federasiyo impuzamashyirahamwe impuzamakerebe niko nabyo amafederasiyo icumi mu makipe 19 nabo bayabagezemo icyo barebaga nyirizina ni level of transparency and accountability kureba abakorera mu mucyo ese accountability byose birajyana ubundi transparency na accountability bijya guhuza nuko kimwe ushobora gukora mu mucyo wakora amanyanga ntibaguhana accountability yo izanamo nibyo byo guhana cyangwa gushimira harimo no kureba demokarasi mu matora yo muri zo federation ese habamo koko demokarasi ese financial management amikoro ya akoreshwa mate ni mu buryo butomoye uburyo byagezweho rero nuko ngo bagendaga banje muri za office bitandukanye makerebe n'umwe za federation bagenda bareba bafatamo za document ikindi bakoze icyo bita field observations nuko ngo kujya kuri tere bakareba bo ibindi bikorwa bita bakirebera bakaba bafite nk'abantu bari aho ngaho kuri match nko kuri stade utazi ikibagenza ariko arimo kubireba bakareba na interviews hani bigano bagiye bagirana n'abantu ubwo rero muri izo Siporo cyo navuga nuko hari byinshi barebye ubuzima nyine buzira ubundi uzi ko gahunda ya leta muri Siporo mu Rwanda ibishaka ko habaho ubuzima buzira umuze binyuze muri Siporo hakaba imiterambere ry'imikino ku buryo habamo guhatana mu rwego rw'igihugu ndetse n'impuzamahanga nicyo baba bagamije burya no gupromotinga indangagaciro n'ubukangurambaga bura leta n'igihe yifashisha Siporo kugira ngo bakore ubukangurambaga ku kintu kinini kituvuge haje uburyo wenda bwo kurwanya ruswa bakavuga bagashyiraho igikorwa cya Siporo ibyo byose bira niko leta burya ikora ifata Siporo niyo context ifatamo baragiye rero bakavuga ngo ngabo babayeho kuvuga iki n'iki nko muri Komite Olympique basanze Komite Olympique y'u Rwanda araje 84 bari ibyo byukora ni iki amagare babuze umwaka yagiriye mu Rwanda muri Ferwafa ariko babonye ko yageze nyirizina Ferwafa umupira bwo waje kera ariko Ferwafa yabayeho kuva 72 igiba umunyamuryango wa FIFA kuva 78 muri handball babonye ko yazanywe n'abadage ariko wa Frere de la Charité urabaza abadage wa Frere de la Charité bayizanye 92 baskete ko yageze no muri 30 karwasanze baskete rahageze muri 30 izanywe n'abamisioneri ariko federasiyo kashinga 74 volleyball ni 84 nibwo federasiyo yagiyeho ariko imikino iba yari isanzwe ibaho ni kimwe na basket abamugaye imikino yatangiye 2001 atletisme babuze umwaka yo gusiganwa hari byinshi babonye ariko muri rusange babonye ko Siporo yo mu Rwanda itayobowe neza kuko impuzandengo ni 55% ku ijana y'imiyoborere myiza muri Siporo 55% ni umubare mubi ugereranyije no ku bijyanye n'imihigo iri hasi cyane ubwo rero babonye hari n'inzego zimwe na zimwe aho abantu batora ariko ntibamenyesha inzego zibakuriye basanze nko muri Musanze mu ikipe nka Rayon ikipe nka Etincelle abantu baratorwa bakajyaho ariko inzego zibakuriye cyane cyane akenshi ngo n'iza RGB ziba zivuga ati kuki ari abanyamuryango wa RGB ariko tukaba tutagira komite ya Musanze hano muri RGB ya Rayon tutarigiraga nuko cyangwa bagatorwa bikaba birangiraho inteko rusange bakumva ko ari urwego rwa nyuma kandi ntibamenye ko hari urundi rwego ruri hejuru yabo ikindi bagaragaje ni uko nta buringanire iba muri Siporo yo mu Rwanda kuko mu miyoborere ya Siporo yo mu Rwanda biri mu kigero muri rusange cya 33% ubwo nta buhari ikindi ni uko gukora mu mucyo ni ku kigero giciriritse 38% nuko ngo Siporo yo mu Rwanda ntikorera mu mucyo 38.9% nuko ngo bagaragazaga ko igihaje nka opportunity iba ihita yigumira ku bantu bari hagati aho ngaho tuvuge haje nk'ikintu mu mupira tuvuge haje nk'amajoni nk'amahugurwa tuba abantu bajya nko kwiga icyo gihe abantu bari hafi aho ngaho nibahita babyibikaho si ibintu bihita bijya abanyamuryango bose wenda amagaje amenye ko hari scholarship yaje wajuje ibi n'ibi nawe yajya kwiga oya bahita bagira niba ari nka Komite Olympique baraza bahagera
bakavuga bati ni kanaka ugiye kwigasanga bahita babwira umuntu muri ministeri ati ko hano hari poste ati hari scholarship ushobora kujya kwiga mu Buyapani banaguhemba scholarship bintu uko ngo biguma ayo makuru ntatangwa ko bikwiye ku kigero ndetse kinaciritse cya 33% tatumunani sorry byoroshye za budget ugasanga cyangwa niba hari nk'amahirwe abonetse amategeko mashya yinjiye mu bintu ugasanga hari basifuzi bamwe niba ari nko muri basket ni nk'abatatu babibwiwe kugira ngo babatere imbere bazabari bazajya gusifura mu sifura impuzamahanga kinigeze no kugigarukaho niba habaye nk'inama ugasanga ni president n'umwanditsi yimuhaye titre ibyo twavuze mu nama ariko abandi ntibazi ibyanditswe icyo kintu basanze kitarimo rero ubwo gukorera mu mucyo transparency ikindi nuko babonye ku kigero cya esheke 44% bitageze nibura ku cya kabiri nta detection nta sport iterambere ishingiye ku bato ihari za federation zikinga ku mashuri bikaba ari nkaho byitwa ko amashuri ari zo academy atariko biri ikindi nuko bagagaje ko ama federation menshi inzego za sport hano mu Rwanda zitagira ikintu cyo ku kigero cya 44% nibwo bateriza imbere abantu mu bijyanye na capacity building ariko kikaba nta kimwe kishe sport uyu munsi usanga ministeri ya sport PS araza avuga ibigwi yadeza gatuza ati tugashaka kuzagera kuri ibi ariko muri gahunda bafite muri iyo myaka 10 nta bafite kubazoriza abantu kujya kwiga nyamara uyu munsi inzego izo zose niba ari abaganga n'urugero haraboherezwa kujya kwiga bakajya mu Buhinde zahe za Israel zahe bakavayo bari inzobere mu gisirikare mu gipolisi yumva ngo umuntu ngo afande ngo yagize ngo mu Burusiya ngo yiza aha nuko bikorwa ngo muri Israel ngo abantu bavuye mu mahugurwa cyangwa abanyisireli baje nuko bikorwa muri sport ntabwo bijya bibaho naranjoma wowe wishakire yo wishakire rero wiha ibijyanye n'ubushobozi n'abantu bake bafite ubushobozi bwo kwirihira ishuri ryenyewe rya sport niba ari umutoza kwirihira koko akagenda kiga UEFA Pro kaza yifite abafite amafaranga yabyo ni make pe nuvuga ngo leta yakagombye niba koko ishaka ministeri nireke kuyikina ngo irashaka guteza imbere ngo hari programme ya 2012 2020 iyo yarapfubye yabaye zero twarabibonye PS aranga narabimuganije mwereka parametre ingero tugenderaho ibyo twari twihaye nta na kimwe kigeze kigerwaho nta na kimwe ariko bantu bataza kugira ngo ndi gusebanya igitabo ndagifite no kuri website ya ministeri niba tarakikuraho wenda bakagisimbuza igishya cyaba kiriho igishya nacyo bihaye rero 2020-2030 ntibizagerwaho igihe atagize abantu batoranywa nk'intoranywa zifite ubushobozi bwo kujya kwiga siporo uyu munsi urashaka ko abantu batera imbere muri buri turere ariko ni abamateri boherejeyo ni abantu bazabikora kuko arangije guhinga cyangwa se kwigisha akajya muri ibyo mu gihe icyo kintu ministeri ya siporo itarafatanya n'inzego bireba bije ya leta babomoreho rwose igice kinini abantu bajye kwiga muze muri inzobere muri sports management mu buyobozi bwa siporo muri business ya siporo muri development ya siporo muri coaching ya siporo mu buganga bwa siporo ibyo byose kandi bahabwa imfunguzo zo kuba bakora ibyo bintu bize bagiye kwiga bazi uyu munsi hari igumwe akaza yagera nko muri ministeri cyangwa iki agashaka kujya muri za federation yagema abantu be uzayibona kenshi muri za organization z'imikino ibintu mu bintu tubyenda byogarizwa mpuzamahanga burya barimo abantu b'udutsikotsiko ni abantu bake kugira ngo uzabone niba uri nk'umu bouncer ubona kanya ugira amahirwe nawe ujye kuri federation ya volley bafite ibintu mpuzamahanga bizagora bizagusaba ngo habe hari undi mu bouncer wagezeyo aba ariwe ugukurura gutereke ntibazareba ngo uyu afite capacity afite imyumvire afite communication skills afite iki afite ibintu byose oya kuri ibyo ngiye kugira ngo ubone ahantu upfumurira biragoye abantu barabizi ba muri sport ntushobora gupfa kubona upfumurira ku kintu nk'iki kubera ko nababizi ni bake bahagera nabo bagahita bikubira kubera ko nawe yagiye bimugoye ubusanzwe ari nk'umuntu wenda niba ari nk'umusifuzi mpuzamahanga yabigezeho yiyushya kuya niwe wikocheje ntabwo ari bubikorera mu nyungu rusange araza kubikora mu nyungu ze kugira ngo nagaruze n'ibyo yatakaje cyagiye kwiga ariko nanone uyu munsi imikino yose muri siporo zose kandi usibye n'imikino hari n'izindi bindi bice nk'ibyo navuze iby'ubuvuzi imisifurire wenda byo ni amahugurwa asanzwe ariko nabyo byakagombye kugira icyo bikurikiza hari ubutoza hari ibyo terambere ibintu nk'ibyo byumva byagombye kandi barabyiga kandi ikimbabaza abantu bagiye baba muri izira ministeri za federasiyo bazi ko nabo babigeze kuba babyize uyu munsi aroni direkiteri wa tekinike mu bintu nk'igihumbi azi ko yabigezeho kuko yagize amahirwe yo kwiga siporo ku rwego rwa elite akabiminuza abantu babaye Burundi nibo babizi cyane nibo baba bakundaga kuba barabyizeyo n'ahandi muri ngo ni za scholarship zigenda abantu bagiye kwiga ariko uyu munsi hari abantu rwumve leta yohereje kujya kwiga se
sport aho ngaho tutuganisha kuki kuri ya nkuru yigeze gusohoka abize sport ara muri rya shuri rya kiye byarahindutse uvuga ati turajya hehe ko twarangije kwiga sport ntayo bise bise gice ntago igara muri kiye ngo wize sport icyo gice mama icyo nshaka kuvuga aho ngaho icyo nshaka kuvuga uyu munsi barakubwira kamwe nkurugero nkabo ni mugabe ntiyize ariko yagiye kwiga navuga ngo ari we wimenyeye niwe wimenye arakagenda kwiga hano nka 5 avayo rero icyo gihe na urwego rwacu yarurenze nkubuyibere muri FIFA undi wize icyo nshaka kuganisha aho ngaho ndavuga nti nabo ngaho uvuga ko bize igice twavuga ko bize igice ariko nta proje hari yo kuba bajya baba bihengetse ahantu cyane uyu munsi rero ugasanga mwana twita ngo ama academy ntabwo ari ama academy ariko harimo umuntu gusa ubirimo kwa ko bikunze exactly wibereye aho ngaho kandi kwigisha umwana wimwigisha gufunga baro gusa mwigisha kutazanywa itabi kuziyubaha mu bantu hajye gusambana ku karubanda mwigisha kutaza tukana kuri nyina mu ruhame hari ibintu byinshi yiga mwigishe ku tazakaruswa uko yajya ku rwego rwo hejuru mwigishe uburyo yakwipasa muremure nubwo kwipasa muremure ngira ngo ikoreshwa nabi ariko ubundi kwipasa muremure umva byaba ari ibintu byiza ubusanzwe kuko ubutekereje kuri hashoboka utangire umuntu yitangira gutekereza niba ari umukinnyi yikura yumva ko Pele na Leo ariwo ko gasongera ahubwo kuki Real na tatagerayo ariko ibyo ni ibintu umuntu yiga akiri hasi ngira ngo ni nayo mpamvu abakinnyi b'abanyarwanda usanga niyageze hanze kugaruka nyine ubona ko nta kibazo byabaye ibintu bisanzwe aravuga ati nari ipfa kuba mvuye iburayi niyo uzasanga se umunsi rero mwabonye leta binyuze muri minisiteri yakagombye kuba umuvugizi minisitiri kwa kundicara mu ntego muri cabinet nawe akagira ibyo akiyo proje kabihari yumvikana leta ntago yabyanga ariko yabuze abantu bayi defender abuje muri sport aza aje kugwa matiku na wakagira ibyo yikoraho no kujya gufata federasiyo ibice bibiri uyu yajyamo ntiyajyamo akaza ari kureba ibintu nk'ibyo biciriritse ibyo ntago byaduteza imbere ariko umunsi mwumvise ngo ni ibintu bihoraho ama scholarship kuva ngo nkuko abantu bajya kwiga muri Israel ubuhinzi njya numva kuva ngo abantu bagiye kwiga muri Israel ubuhinzi ngo babateye ubwoba hari abajya mu Burusiya hari abajya mu Bwongereza abajya za Amerika kwiga ibintu binibi umunsi wabyumvise muri sport uzamenye ko sport yo mu Rwanda iteye imbere bitari ibyo ibindi byose hazaza proje zidoze zana downloadinzwe zimwe bakazihuza na hano zavuye muri za mu instance mpuzamahanga ariko igicyo kitaraza ntabwo bizagira umusaruro kuko nukuvuga bizaza bibura abatekinisiye bivuga ngo bibura bishyira mu buryo kandi babyize kuko nukuvuga ngo umuntu wakoze iyo proje agomba kuba ari kumwe n'umutekinisiye uzakora cya kintu bivuga ngo adahari cyangwa se ari wa wundi akaba wenda agiye mu zindi nshingano cyangwa se adahari bivuga ngo hari undi uzagira gute uzaba tubikomoje kuri kongera ibyo bita capacity building basanze ntabyo kandi capacity kongera ubushobozi ni ibyo birimo babonye nta federasiyo n'imwe ifite ubwishingizi bw'abakinnyi nta nimwe umukinnyi araza Ferwafa nta bwishingizi bw'umukinnyi wa polisi igira kandi ari umukinnyi wayo wamukura cyangwa iki byagombye kuba hari ukuntu umuntu wagwa mu kibuga byaba bihari atabyo byo kwangwa mbiranse ngo ikipe ngo yikoce oya bwa bwombye ko ari ubwishingizi buri rusange bushyizweho bwishyuriwe hamwe iki kintu nigeze kumva umunyabagisha kivuga ari kuba ni kimwe mu byo yajugunanywe nabyo bamujye kumusohora muri Olympique cyane bari batangiye gukora n'amanama bamujugunyanye nabyo basanze kimwe cya gatanu cy'amafederasiyo ari bafite uburyo bwo kurwanya ihohoterwa ryakorerwa nk'igitsina ndetse ribayeho tuvuge uyu munsi twize kubyumva bavuga wa mutarama wajya guhohotera abakobwa mu magare njya gutumwumva yitwa ndere kwera agatipe kawe kagasinzi kabagariya muri federasiyo izina ntabwo njye ukanye kigeze kuzanuka nuka inzoga kwa mutumi tutivuga umuntu dutumiye ariko basanze bizi ko byigeze kuvugaho bijya no muri za ribu bijyamo sinzi uko byarangiye niba ngo yaraje kwiruka rusizi ariko hari yitwa gasitaratoni ndamwibutse ariko nta nuko ngo federasiyo imwe kure cyangwa muri izi bafashe 12 muri zo nizo zifite icyo kintu banasanze kurwanya ibiyobyabwenge nibura kimwe cya kabiri cya federasiyo ibirenze kimwe cya kabiri 56% ntibafite uburyo bwo kurwanya inywa ry'ibiyobyabwenge ariko nabwo kandi basanze 11% bonyine nibo batanga amasoko mu mucyo abandi 89% babikora bifefetse mu byawuro n'inyungu rusange z'abantu ku giti cyabo sore urumva bitababaje RGB muri ubwo bushakashatsi yashyize ahagaragara buri no kuri website yabo by the way abantu bataza kugira ngo nabwibye muri office ya Usta oya buri kuri web burasobanutse 99% by'amakipe nta mukozi n'umwe uhoraho bagira nuvuga ngo ikipe ziba mu mufuka wa president
nta mukozi ubwo muzambabare mushakira makipe nka za rugende tuzabazeruwe ni ibikipita mu mufuka we niba hari umukozi kuko basanze makipe 99% nta mukozi agira 89% nda kwijana nta buryo bateguye bufatika bwa rwanya match fixing 89% Eva wawe ni hafi jana kwijana nuko ngo match fixing irope ni mu sports zo mu Rwanda ako ni ibintu oya ni ibintu bigaragara ariko n'ese nimba match ijya kuba tuzi ibintu biri buvemo ugurumva basanze 89% nta nyubako bagira zabo bacumbikiye bose muri ministeri naho ngaho babakambakamba mukumba kamwe bakase mu duce tubiri na triplex bakavuga ati federation yateza imbere sport nayo itafite ahiba federation ubwo ni 89 ubwo nuvuga ngo 11 ubwo no turubusange Ferwafa wende fite inzu sinzi bahari izindi muzandebe ahubwo wenda tutari twa wenda za cricket birashoboka ko afite habo muri ubu bushakashatsi utari bava ku bikorwa remezo harabo nabonye kubijyanye n'ibikorwa remezo urajuhagire niho nari ngiye kugira urundo rito uhanyunganiraho ikindi basanze federation eshatu amagare iyo umupira amaguru na basket nizo zonyine zitari mu bukene hari nizo basanze ziri gusatira ubutindi nyakujya izo eshatu amagare futu basket nibo navuga ngo bihagije mu biribwa ubwo za volleyball ziri mu bishyeke ziracyashakisha izo hari ibyo banzuye rero biragendera muri icyo kijyanye n'ibikorwa remezo ibikorwa remezo nahoze ndeba nuvuga ngo tuvuge nka vore ibuga bafite ni bitatu muri 30 bikenewe basa bareganaga he akene binga 30 ese hari binga ubwo ngoza amahanga ni kimwe eh baba we noneho urebe nka NPC ubu bafite ibuga birindwe bifite standard nuvuga ngo ku rwego ngoza amahanga ni bibiri bakeneye 30 ugasanga nka atletisme bafite bitandatu nta na kimwe kiri kuri standard yaba papa atletisme ho ni make mu Rwanda ntayihari ferwa handi bafite ibyo 50 nta na kimwe gifite standard ariko bakeneye 416 ahantu hakirwa handibara ni 416 ariko nta bibuga bihari ferwaba basket bafite ibibuga bine muri 416 bikenewe harimo kimwe futoni 17 muri 30 hagombye kuba hari ibibuga 30 bibiri bifite standard ubwo nuko bakurwa mu mpuzamahanga se ubwo 12 ngo uvuze ni bibiri bifite standard birimo nabyo ntabyo uyu munsi tuvugana ni regional igikomeza kugiye kunavuga ngo gukanyakanya kuko ntira nta ntebe igira nta kibuga mpuzamahanga wundi kitagira intebe naza amahoro nayo sinzi ibyo bayagayeho harimo no kuba umuntu yahanuka hariya bazayabomora tu bizakora ku buryo bayubaka bakageza harya hasi gusa bayivugura amahoro mbona yaba meza cyane ibyo rero uvuze ban RGB mu bintu byanayibabaje muri izi findings ya conclusion and recommendations na findings ibyo babonyemo harimo kuba nka Ferwafa mu makipe ifite 39 22 ariyo azi RGB na yari yizi byarayibabaje bagiye muri basket basanga bafite amakipe 29 nta nimwe itinyuka kuza kwaka ibyangombwa urubyumva mu bara amakipe 29 ya basket nta nimwe ifite ibyangombwa nta nimwe yaje kwiyandikisha muri RGB none zogo zibayeho zite muri Ferwafa 4-10 volleyball na amakipe 2-32 niyo afite ibyangombwa 2-32 andi 30 nta kintu na masampapi handball 5-38 abamugaye na amakipe 2-33 je navuze nti aha sinabibonamo n'ikibazo mu gihe twajya nko muri RDB tugasangazamo za registre de commerce tugasanga na abacuruzi bo banze kuba imiryango idaharanira inyungu ibyo byo byaba byumvikana kuko nanarebye mbona nk'urugero nk'ikipe ya Gasogi ni ikipe yujuje ibisabwa ntifite icyangombwa cya RGB bayifata muri uwo mubare ubatujuje ibyangombwa ariko bafite icy'ubucuruzi kandi ni abacuruzi bo baje muri business ibyo rero numva RGB ntizabitindeho cyane igihe yasanga abo bantu bafite ukundi kuntu babayeho siritu muri business kuko sport irimo kugenda ijya muri business nge biranambabazayo mbonye amakipe mupira maguru mu Rwanda siritu ubwo niyo tubakunze cyangwa se nayo n'andi makipe yirukira ahubwo muri RGB izi zagiyemo nazo ndibaza zagiye gukora iki zagumye ko ziri hariya ziri gucuruza ntabwo tuzakomeza kuba muri sport itaharanira inyungu ibyo nguko nibyo byabonetse muri numva ko sport yacu irageramiwe gusa wenda aho niho tutanyura wenda aho ngo kubijyanye n'iyo RGB kuko iriba muri kadiri imiyoborere ariko ku bindi babonye birababaje bya ruswa ibya transparency iby'imiyoborere igayitse iby'iki byo kutagira aho abantu baba ibintu byose
akangwe ku mibereho siporo muri make iri hasi muri buri kimwe cyose iragira niwe ni hatari twinywera iyo bita Brock Beer inzoga nziza yifurengerwa mu burayi bwo hagati muri gihugu cya Pologne muyinywera uyu munsi wa kumuganura muyiganureho nayo mwumvuye umuntu utarayiganura yumva kwimeze gatanu kwijana muri concentration iri muri iza nzoga bita premium lager beer zifuro yaza kukagurira mutaramu bita wironja umwe nababwiraga yakinye umupira agiye kirekire yaramaze iminsi arwaye umutekinisiye wironja niwe wambere ngo kubijyanye n'amamodoka mu gukora imodoka uzamubaza aho yigeze sinzana ari gukorera kuri garage ariko yigeze ko bari wukuriye witwa Kazungu Edmond garage akiruaga igisiganwa mu modoka niwe ari mu garagiste we yigeze guhembwa imyaka itatu ari we garagiste wambere muri rari yubahwe wironja ari yamaze iminsi arwaye nzamaze icyo yararwaye rero ndamugurira iyo bita Brock Beer muhereze kaneti no mwicupa kandi rikoneka hose mu Rwanda abashaka kwirangura rero mwayihamagara 0781585184 iyi ni Brock Beer 0781585184 mvuze kwirangura kubera ko hari promosiyo ya kaneti ntoya uzi ko hari kaneti ndende n'intoya n'iyicupa kaneti ntoya rero yo muri ya Brock niyo abantu bakunda kuko karitire kari sexy cyane karaka broke gatunga twatundira ndi mbombe na mejo ariko mujye mu mwe muvuga turako niwe mushaka ko nongera uyu munsi aya munsi nundi ni gahunda umuganura se ubwo rero broke karagatoya ikarito yaranguraga 25 ariko muri uku kwezi kose kwa munani za birangura 21 broke ni kama zirasa ikarito rero hano 21 umuntu uyamini yohereze 21 tuyitumize bamwe birwa batubwira ngo baradukunda urukunda izuba rimeze nabi rya duhangayikishije abacuruzi rero ba Brock Beer kwa Samu no kwa Sindayiga hari Emmanuel Kayonza irahari Kanombe kwa Kazungu ni Rusizi kwa Gerard Kabeza kwa Barahira kuri mu handu jya rubirizi Brock Beer irahari kwa Kivenge hano kuri Chic ni Nyamata kwa Innocente ni munsi ya Bank Populaire irwimiyaga ni kwa Hategeka Imana Karexte na Kabarondo kwa Yamuremye ahandi ni Rubavu kwa Gilibati ni Musanze kwa Rukara ni muhanda munini ujya Rubavu ni henshi giba igihari kwa Jose hari urugo kwa Muhanguzi ubwo ni Rwamagana aho hose Brock Beer iriyo muyinywe rero Brock nta muntu yigeze itamaza ahubwo igorofa rya gatatu hejuru ya Unguka Bank ku muhanda Kana 84 werekeza ku nkuru nziza kuri City Radio 88.3 tubamamariza ku biciro mutasanga ahandi mukarushaho kwagura icyo mukora ku nshuti ya bose Yes, reka rero makuru ya sarwa yatwijeze hera. Ya, ubwo rongo ni muri siporo. Siporo kuri kujya muri Afrika. Ariko. Ukuru we, turi hehe uvuga ya siporo hara kwijwe. Utimaguru we. Murabizi ko kwijwe ibijyanye na siporo bitoroshye. Turebera kurekera naho amaso ari nk'imbibi z'imboni zacu muri izo mboni rero turebera hamwe uko byifashe mu mikino kwikikirwa uva hasi ujya hejuru cyangwa se uva hejuru ujya hasi ugomba kumenya ko hari imikino kimwe cyangwa se ibikorwa by'iyo mikino bikorwa bitewe n'uko bikunzwe hari urwego rwa mbere hari urwego rwa kabiri hari urwego rwa gatatu bityo bityo biba bimeze nka frigo urwego rwa mbere ufite nk'ibintu bibise hejuru muri frizeri hamwe haba habitse ibintu bivuze cyane hamwe usanga habise shokora inyama amata kamanyinya n'ibindi bibereye kuribwa aha rero twageranye n'umukino w'intoki wa basketball hanyuma hari urwego rwa kabiri hamwe ubika imboga hamwe ushobora kubagirwa amashu karoti ibishushuti n'ibindi ni imboga ubika wizera ko uzaza iryo munsi umwe ariko ukazirekemo zikagira aho zononekara kugera ku munsi uzahitamo kuzijugunya mu ngarani kuko zamaze guta uburyohe ubwo bubiko bwafatwa n'umukino nka football cyangwa se volleyball hamwe abantu banigana ntihagire utabara hamwe umuntu agenda akagenda agiye haza rero urwego rwa gatatu muri firigo hane hamwe hasi hamwe haba hari ibiribwa bitari no muri firigo kuko nta mwanya uba urimo zibikwa hanze mu bitebo hamwe n'ibitunguru n'inyanya ni nka ping pong igisoro itera amakofe koga kumasha gusimbuka urukiramende gutera umuhunda gutyo gutyo iyi mikino rero ntiwayibona muri firigo
kuko iteka ibiri hanze kuko isa niyazimye kera. Eh makuru yasarwaye. Eh Perezida uragiye kwa gusa. Iteka nabona nibaza uko tuzahura nawe suje mu gwashyikirizo cya COVID-19. Bandi mu kazi sha peti makuru yasarwaye. Numva kuvuga ibya frigo ahubwo nange kipe yanjye ishyira muri frisere kuko imeze neza. Turi tumaze gukura abakinnyi bakomeye dusongera dusoke nta bibazo by'imyitwarire mibi biturangwa mu ndetse kandi wabonye ko mu minsi ishize twahinduye ikirango cy'ikipe. Eh Perezida reka tuzaganira mu cyumweru gitaha ku mwanya wagiye ubwo rero wifuje kuzajya weekend nziza. Makuru yabyumvise ko Perezida ari gusaba ahantu yiherera ngo muri Yatari. Yes, ubwo rero inkuru y'abimi ya Breze mezite koko mubara. Ya Breze yongeye kugaruka mu itangazamakuru ndetse no muri Sagane kipe ya Rayon Sport yandikiye Ferwafa ayisaba ko ya murenganura ngo akaba yasesa amasezerano na Rayon Sport kuko we kubwe abona ko Rayon Sport ibyo bare bumvikanye mu masezerano itigeze ibikora bityo ko rero mu gihe itabikoze nyine bagomba gusesa amasezerano kandi amakuru hari nuko Rayon Sport y'amafaranga bari bamurimo yamaze kugera kuri konti ya Breze ariko we amafaranga yamugeraho atamugeraho icyo bita divorce yamaze kuba konsome ntago agikeneye gukinira Rayon ufite yubonye nuko kundi barutanga bajya kugenda burya abantu batangiye kwandikira bari babana mu rugo ariko batangira kwandikira nabamenyesha nabandi hagati yabo yabyananiranye ikimwe n'ingo buriya yubonye nk'umugore n'umugabo batangiye gutongana ku karubanda batangiye kwifashisha abandi ngo bumve amabanga yabo yabyarangiye ikintu kiri manga yamweretse umwe yereka undi ubushobozi bwe cyangwa hadashoboye byari danje ubwo kuko hari nk'antu nka Breze bavugaga bati ni umukinnyi w'ikipe niki ntagurishwa baba bamaze kwerekana ko we uburenganzira bwe babukontorora cyangwa se hari ukuntu babibonamo bari mu mbago zabo nawe gutyo ibyo ndimo nkubwira ni kimwe n'ubuzima busanzwe tujye tubihuza na siporo nk'uko wajya kugira gutyo ukabona wenda nk'umugore wa Fabu tangiye kumubwira ati gutya na gutya batangiye gutongana ati Fabu yamyemereye ibi cyangwa se yarande ngombe ibi ntabyo yakoze Fabu na umugore ati n'ikimenyimenyi ni ngufi gutyo ntabwo akibonye none biba byatangiye gufata indi ntera abantu babaye bagiye hanze nanga niko ndi kubibona umutima uba wamaze kwimuka ikintu rero ahangaha Breze umutima wa Breze usa nkaho utakiri mu rugo rwitwa Rayon Sport isa nkaho ishobora kuba yarabaye cyagisiga cy'urwarurero kimenye inda kuko nimba koko ibyavugwaga ko Breze ashakwa na APR n'amamiliyoni byavugwaga kare gutangwa aho Rayon Sport ikaba yarayanze igihe nuko Breze agiye kugendera ubuntu kandi amategeko arabimwemerera hari ingingo se ziramwemerera no kuvuga ngo itegeko rya FIFA ryasohotse mu kwezi kwa kabiri ndekeka muri uno mwaka rivuga ko mu gihe umukinnyi uziko mbere ryavuga ko umukinnyi amaze amezi atatu adahembwa yemerewe kwandikira ikipe akaye iminsi 15 yaba idasubije agasesa amasezerano ubundi ucecetse nibyo ariko iyo itegeko rishya rero ryaje rivuga ko mu gihe noneho ikipe hari iby'ikugomba ibyo ngibyo kugomba bikaba bigeze cyangwa birenze umushahara w'amezi abiri noneho ibyo kugomba nubwo yaba ari prime nubwo yaba ari inzu bakwemereye kugukodeshereza ntibayishyure ariko ayo mafaranga bagomba kuzishyura akaba yuzuye cyangwa arenze ayo wakaba wihembwa mu mezi abiri mu mushahara wawe icyo gihe urabandikira ukabaye iminsi 15 batagira gute batagusubiza ugasesa amasezerano Breze bamusubije iminsi 15 yararangiye oya bamusubije ku munsi wa 15 ntago ari warangiye yari yararangiye wari uwo munsi bamusubije ku munsi wa 15 ikindi tugomba kuzisubiza hanyuma se umunsi bamusubijeho nibwo bamwishyuye oya uvuze gusubiza ariko uvuze gusubiza nokuvuga ngo rero basanga wenda rivuga ntabwo ugenzanditse narisomye ndabangiye kwera ariko ndamutse rivuga ko uwo muntu wenda ibyo bamugomba ugiye bayandikiye bagomba kuba bamuhaye ibyo bamugombaga muri iyo minsi yes niko nguko rero aha nuko tuze kureba itegeko rya FIFA
birahari yego ariko kare na context wende shaka kuba ryazamo kuko mubyibuka neza ko hajemo covid wese gato ikintu nshaka kuza gusobanura covid ya miliyoni imwe tega amatwi ntago ari igitwaza ikintu nshaka kuvuga harimo kuvuga ngo hari itegeko rya FIFA rigenda gukena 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 ese warizana mu Rwanda rigakurikizwa twabonye avuga ngo bagiro zani bagarukiye hehe ibyo ngibyo ariko ibyo ngibyo ntabwo twakomeza kubishyigikira ntabwo twakomeza kubishyigikira ngo tuvuge ngo kubera ko umuntu ngo atazabasha kujyayo ngo abantu bice amategeko ntabandi bagiye bishyurwa bageze rozani hari abanyamategeko batangiye kwandika ibyo ngibyo avuga ngo biteganywa na FIFA ni iminsi 15 ugasubizwa hari gusubizwa avuga ati tuzakwishyura iki gihe cyo niyo twavuze turaza kureba bitaza kubaho ubwo ariko bayibyamaze kubishyurwa ikindi cyari ni iki nuko Braze nukuvuga ngo kuba byavuze ko yagomba kugenda ntiyagenda icyo gihe yarakimwe ikipe sport ni iminsi byamaze iminsi biri gusa bihita bicicika kuri ubu hahise hasohoka ibara bavuga ati ngenda ashaka kugenda ariko akaba agifite amasezerano n'ikipe ya Rayon Sport amasezerano ataye agaciro uko byagenda kose ayo masezerano ni ukuvuga ngo we Braze araforusa kugenda ni ukuvuga ngo igisigaye impamvu anaforusa uyu munsi yabareyo yamushyiraga muri condition ideale uyu munsi umuntu amaze kubona ko hari ahantu yahembwa miliyoni ku kwezi ahembwa turasa muri Rayon ariko abonye ko yahabwa miliyoni zingahe akagira amahirwe akabona ako kadirishya reka urugero ahubwo yagize amahirwe abona kandi sinzi utubwira ngo eto ubundi ntago umukinyi wese kandi sinzi neza utubwira ngo umupenzi eto ngo arimo mujyanama cyangwa se n'umwaje wa Braze biramutse bibaye eto afite ama defaut menshi muri sport yo mu Rwanda bivuze harimo guteranya cyane cyane ingeri zose n'ubuyobozi bwo gushukara abakinnyi n'ibiki byose ndetse n'abinazira manza arimo kujyamo nazo ntabwo zimuha zirazubuhemo harya nubuhemo cyera cyane cy'ubuhemo akurikiranwe n'ubwambuzi cyose bimushyira hanze n'ejo bundi interview yagiranye na Lucky yatumye abantu babona ko ashobora kuba hari n'ibindi abura ahubwo nko gusobanura n'ibintu ariko nicyo nagiye kuvuga niba hari umuntu hano mu Rwanda nanone uzi kureba kontra akamenya ibanga ririmo ryatuma uvaho hantu etari muri abo nyine ikindi kintu gihari rero ikintu buriya niyo karite afite nicyo cyatumye aba bantu se bava muri Kiyovu ba kedi nuko ngo azi kureba kontra akantu gato rero mu mupira w'amaguru mpuzamahanga kica kontra ni ukuvuga ngo rero ikintu cyabaye n'ubundi Braze burya ntago aba mu rugo iwabo afite umusore babana umaze iminsi mike avuye n'i Burayi uwo musore niwe ni umufana wa Aperi niwe muntu warebye kontra ya Braze kuko Braze arayifite mu rugo arangije abwira hari abantu b'i Burayi batazi gusoma no kwandika oya ntago ari impamvu mbivuze ntago ari uko ngo avuye i Burayi batazi n'iby'umupira impamvu mbivuze nyine banza wumve impamvu mivuze ntagaruka ngo avuye i Burayi we ni umufana wa Aperi yabonye Rayon Sport ibaniye Braze ko atagiye muri Aperi kandi we yifuza ko Braze ajya muri Aperi arangije aravuga ati ariko ubu are nyine we agendera kuri reference buretse gatoya yarebye kuri reference ya Bakedi nkuko warubitanze aravuga ati se niba hano kandi kantu nta kantu wowe ufitemo katuma uva muri Rayon Sport ku neza Braze amweretse kontra abwira Eto arambwira ati fata iyi kontra ruturebere niba nta kantu umuntu yagira gute yagenderaho agakoroga Rayon Sport ikarekura Braze niho Eto yaboneyemo ko hari ahantu yuko instrument ya kabiri ya rekritoma niba itishyuwe kuri zira nyuma y'amezi atatu Braze hari ukundi we na Rayon Sport babiganiraho nicyo kintu rero cyahise gikoroga Braze we yamaze kwishyiramo ko nta kindi kintu avugana na Rayon agomba kuguma muri Rayon kandi arabibona yuko ashobora kuva muri Rayon aho yajya agahembwa amafaranga agusa ayo yahembwa kandi n'umuri rase ko nanagumamo jewe si shyike ngo agende cyangwa agume we bizaterwa naho ubutabera umuganisha n'amategeko ya futu ariko ni inyungu z'umukinyi onarebe futu yacu amakipe yacu ko yitwara ntabwo ari professionnel yose ku buryo wajya kukureba ko yareba inyungu z'umukinyi tubwizanye ukuri yes niyo mpamvu ronge shyigikiye baricara akavuga ati niba tukoze kandi n'ikindi kintu regisi n'ikindi kintu bano bakinnyi baba ari inshuti baba bagendana uyu mutaramu nawe aba afite abakinnyi ahagarariye ati FIFA iteganya ko bumvikana batakumvikana igahana ikipe ariko gusesa amasezerano ntibyakunda kuko iryo tegeko mugenzi wawe avuze ararihimbye pe oya ntago ndi hibye FIFA ivuga umushahara rokiritoma ntivuga ko ivuga umushahara rekiritoma ngo ntibivuga ivuga ko bumvikana n'amabwiriza ya FIFA kuri COVID-19 n'ubwumvikane nagira ngo nimwe imurengera kontra ya Braze niba uko tuyumva nta rukiko
yatsinda mo keretse uyu ni nyatsi no nubwo hagara bakinye ko ntaze no kwandika message urumva ko nawe aratubeshye we azirya tegeko rya mbere ryavugaga umushahara gusa ariko ryabaye updated mu kwezi kwa kabiri uno mwaka ivuga iki niki bungo none niba contract urivuga ko ikintu cyose kipi kugomba kikaba kirenza umushahara wa meza abiri wakabaye uhemba nuko ngo Brazil imba yembwe 1300 ku kwezi Rayon Sport ikaba murimo miliyoni n'igice ameza abiri ni 600 nkabura reyo iyiza kuba yari ifite nk'umunyamategeko akaba yarasomye itegeko kiragiye igahita imukubita nk'ibihumbi 700 akimara kuyandikira yari kubimujimije mujyahemba 300 ariko nyine ahemba 300 ntabwo yari kubimujimije yes kuko ari kwasi ayo mari kubimusigayemo n'undi yari kubarenza imishahara none se yari muri manga hese imwe n'igice n'imwe n'igice yari muri urumva ko ukubita nk'inka 900 cyangwa miliyoni urumva ko 900 icyo rero ni ikibazo cy'abanyamategeko b'ama ekipe no kuvuga ikipe nta abanyamategeko nta makipe muri rusange ariko je ndi kukubwira oya ariko reje cyo yararebye mako kanga yabonyemo ikintu kizamukurayo icyo cyaba ari kimwe ariko ibyo amategeko tubishyire ku ruhande n'ubundi n'amategeko y'u Rwanda nayo yemera ko abantu bashobora no kumvikana muri rusange niyo mpamvu n'abantu bagenda gutya bamwakwegera bakavuga ataho kugira ngo bya nditwatanga by'agatanya kuvuga ataho kugira ngo abantu bazicane mu nzu bya byiza bigenze gutya aho kugira ngo nanone bakaba babegera ko bati niba bigishoboka kugira ngo abana bazangare bagira uburere bibagoye kubera kuba ahantu kubatandukanye niba mubona hakiri marije byagera gutya babona abantu barwanye bageze imbere ya parike bashobora kumvikana si ngombwa ko bahita bajya kubafunga nuvuga ngo n'urugero iryo tegeko ribaho uyu munsi iyi context ya Breze ishobora gukemuka mu buryo bwiza buzana n'umwuka mwiza no kuri Breze no kuri Rayon no kubafana muri rusange uko rero mbibona njyewe byaba ari uko uyu munsi Rayon Sport ya ikintu cya mbere agombye gukora ni inzira nyinshi iya mbere no kuri Sport yabona ko Breze atakira umuntu w'ibihumbi 300 bya kontra bagiranye bijya gushakishamo kudodoramo bakaba bamushyira muri kondisiyo zikwiye koko umukinnyi nka Breze n'akamaro ke icyo cyaba ari kimwe nawe akaba yabyumva ntekereza ko Breze kiri kumujyana suko yangareyo ahubwo nuko ari kubona ubuzima abarimo butajyanye na standard n'urwego rwe nuko abandi babayeho mu rwego rwe icyo kikaba bacyumvikanaho cyananirana rero ubwo ni kuri Rayon Sport inaniwe icyo kandi biragaragara ko kugira ngo igikore biragoye n'uyu buyobozi ifite navuze ko ntabuhari burahari yego ariko ubuyobozi bwanarwe gukemura miliyoni n'igice abafana bakayiteranya ni ikibazo nubwo abafana bari kuvuga ko bagiye guteranya ngo bagure umukinnyi nta kiragura bari guteranya none ngo bagure safe nabonye bageze kuri miliyoni n'igice bageze kuri miliyoni n'igice perezida nawe yizinguye atanga 500,000 yizinguye perezida murabishyiki siko nta none se ubwo ngubwo urumva uko biri wenda icyo twavugaga kuri Rayon nabo bakagombye kureba bati uyu munsi umukinnyi bajya bavuga hari umugani w'ikinyarwanda uvuga ko injangwe yari mu gasozi ihinduka inturo kandi ntibyimverise nta nturo yaza kuba mu rugo ngo ihabe icyo byari bisobanuye rero nuvuga ngo uyu munsi niba umuntu yagiye umutima amaze kugenda bashobora kumureba bakamu muri strategy bakareba uburyo bamukuramo n'amafaranga nibura yafasha mu kuzana undi mukinnyi wo ku rwego rwa Breze cyangwa yaba nibura isigayeho muri uwo mwanya nabyo byashoboka yava hanze yava mu Rwanda yaba umunyamahanga yamwe n'igihugu ariko akaba hari umuntu baba babonye muri uwo mwanya badahenzwe badodadoze iyo kontra bigatuma babonye ayo mafaranga ariko n'umukinnyi agiye muri kondisiyo zamworoheraga bagasezerana mu mucyo rwose kuko Breze ntekereza ko uyu munsi umukuye muri uyu mwaka ushize rero yaba yaramanutse none se njyewe reka nkubaze njye nuko mbibona njyewe ndi gushaka kukubaza umukinnyi afite kontra n'ikipe tureke n'ibi bya Breze wenda n'ahandi kontra na za Rayon Sport zirabivuga nubwo yo Rayon Sport ivuga ku bantu barangije amasezerano siko bimeze na Rayon Sport ni usoje amasezerano n'usoje amasezerano ugifite amasezerano ariko ndavuga impamvu yajeho ni mu rwego rwo kwerekana kuki se amakipe y'Iburayi adategereza ukwezi kwa nyuma agusinyisha hakiri kare njyewe nashatse kukubaza abona ngo musubishe ushaka gukina yari imyaka itanu wasinyiye njyewe ndakubajije ariko icyo ni none se Ferguson ko yigeze kwicaza umukinnyi nababaje nabwo musubishe mbese ndangiza akantu Ferguson yigeze kwicaza umukinnyi niba ari Cristiano ariko yari yamwicaje bavuga ngo aramujyana mu kipe ya kabiri
ntazajya nakina uziko byabaye urubanza akanarutsinda byemeye guhana umuntu mu buzu burenganzira ariko uyu munsi za kontra cyo mvuga icyo ni ngomoje sivuga kese nyine imwimwe ariko kontra ko zimeze z'abakinnyi ntizibafungana ntago ari kontra zikoze zagombye zinakoze FIFA ntago ishyigikira ko umukinnyi ajya kubifungwa muri gereza mu ikipe icyo icyo nabajije ni kimwe umukinnyi Breze ni ikipe yashaka kuzana ibyo Breze afite ikibazo cyo kuba batamwishyuye n'izi za Real na Zanje ufite Cristiano ufite kanaka uhora ucungana na kontra ariko ku buryo itaza kumuberagereza izo ni ikipe ziri professionnelle abagira ngo umukinnyi we adashiduka ageze hahantu atazabasha no kumukura amafaranga aho icyo nabajije ni kimwe ngo umukinnyi yafite ko umugumanye niyo kontra rero yaba imweme tuvuga ko amategeko uyu munsi Rosport yatsinda Breze kugumana Breze nta nyungu yabirimo muri ntacyo ntayo muri izo condition kuko nubundi uramuguma uraguma n'umuntu uhagaze hariya ariko nta musaruro nta kina kumarira abarangano ahubwo ugashiduka uhombye n'ubwo ari kumugurisha nuko amakipe hano mu Rwanda umukinnyi akina imyaka ibiri kabiri irarangiye akaba ari free ni ukuvuga ngo umusinyisha umwaka umwe ko n'umwaka ushatse bajya basinyisha myinshi muri kontra nuko amakipe ntazi byayiteye ujya amakipe yo mu Rwanda ni za management z'injyawuro ni ukuvuga ngo umwaka umwe iyo usigaranye ushobora kuhatanya kunegosiya kuba wagiye n'indi kipe njye ndibuka nk'ubungubu nka hari igihe ikipe ishobora kuba yakubuza neza kugenda ugifite amasezerano ndibuka uwitwa Ben Arfa muri Paris Saint Germain umwaka we wa nyuma yomaze adakina n'imyitozo akora imyitozo gusa turi kureba mu kondisiyo zaje he zaje kuri Ben Arfa cyangwa kuri ikipe zaje ku ikipe kubera ko yagumanye umukinnyi yarayikiniraga se ariko se none se wakukera arimo arayikuruga yarayikiniraga akina yitanga ubu ni ukora umukinnyi wenda professionnel ariko umuntu wane wamushyira mu kibuga agahagararamo kamwari red card umva hari ikibazo nashatse kubabaza mwanze kucyumva kandi kigendanye n'ibyo Regis yavuze nakubaje ngo umukinnyi wese ahantu hose ahagaze afite kontra sibyo arimo arakina niyo yaba atari Breze akaba ari nabo muri Marine na he igihe afite kontra umuhemba ibihumbi magana atatu ni itegeko ngo umwongeze buretse ni itegeko ngo umwongeze amafaranga ese iyo utamwongeje bigenda gute njye nkeka yuko kumwongeza ahubwo ari wowe ubuvuga ngo hatazavuka utubazo hagati muri kontara cyangwa ngo havuke ikibazo cy'uko azanasoza kontara akumva muri we nta nagakigukene kuko nta gaciro wamuhaye ariko njye ndibaza ntabwo abakinnyi bajya babigenderaho ngo niba wamuhembaga magana atatu yaravuye muri Marine ari rwo rwego ariho ngo niba yaruzamuye ngo uhite umushyira kuri magana atandatu oya ibyo ngibyo bibaho birashoboka voisin reka nabaje ngo ni itegeko oya ntabwo ari itegeko ntabwo ari itegeko nabaje niba ari itegeko wasinye kontara ikintu wasinye uba wagisinye ntabwo ari itegeko ntabwo ari itegeko ntabwo ari itegeko kuko wabonye nawe wazamutse muri urwo rwego negosiya ikindi gishya kigisohoye ntabwo ari itegeko ariko ni ukuvuga ngo amakipe yari professionnel amasezerano y'abakinnyi ikipe igira itya ikakuzamura navuze ngo ni igihe ikipe ivuga ngo uyu mukinnyi tuhatse umuzamure mu gaciro nawe ubwe ibyo bintu bya izo metode burugumesitiri muri kuzana wese gato nkubwire uvuye mu ikipe runaka ugiye mu yindi kipe usinye kontra hari kontra harimo kuroze zitandukanye zirimo n'ibyo uzajya uhembwa mu myaka tuvuge n'imyaka itanu iyo myaka itanu uzahembwa ibyo noneho ikipe ishaka uretse gato iyo ushaka kongezwa umushahara muranegosiya indi kontra ikabundi bushya bashobora no kwita niba wafite imyaka itanu bashobora no kuvuga ati iraba itandatu cyangwa ibindi ariko ibyo Breze yari yabivuze ariko nanone Breze yari yabyanditse ariko nanone se Fabri uvuga ngo niba umaze imyaka itatu urumva munegosiya batuye tukongereye imyaka ibiri kuri paraporo y'ingahe twebwe maxinisi hasigaye ibiri tukongereye yongera itatu kugira ngo ibe itanu noneho gushyira no ku mushahara uyu n'uyu ibyo rero nibyo Rayon Sport yaka ibyo nibyo Rayon Sport wenda rero ikipe ikora ibyo bintu muretse mbibabwire oya ikipe impamvu ikora icyo kintu rero iburayi tujya tubibona uko abona umukinnyi yaramaze umwaka umwe asinye agasinya kontra y'imyaka itanu ugahita ubona mu gitondo nyuma y'umwaka baravuze ngo Messi yahembwaga ibihumbi magana atandatu ageze kuri magana inani kontra yari imyaka itanu ibaye irindwi nuvuga ngo rero dore ikipe ikintu ibikorera bivuga ati uyu mukinnyi atagenda icyo ni icya mbere ikindi cya kabiri kuko uzamura umushahara nawe ahita azamura urwego ariko noneho wamuhaye agaciro si umushahara gusa kugira ngo bazamuhe gusa ariko agaciro ko ku ikipe izamwifuza
kazaba gahagaze gutyo kuko babonye ko nawe ariko nanone Fabrice niba tatujijishije nanone twarimo zigatana tukajya handi atubwiye iki mu byo twarimo tugiye nanone ariko oya ngiye nabazaga ko ari itegeko ko umukinnyi ukuvuga ngo ibyo ngibyo twemeranye ko ntago ari itegeko ahubwo ikipe bikora kugira ngo ishyire umukinnyi muri condition nziza bigera ha iyi bikora mbere ntabwo yabonaga hari umuntu utarabonaga ko Brezza ari umuhanga sezo yose ntitwabonaga ko ari umuntu utunguye none se ubundi ubu ndahageze guhamagarwa mu national tuvugisha ukuri iyo Rayon Sports nyine iza kumufatirana muri ibyo byishimo ameze neza igahita ivuga toke kontra yo turayivuguruye tugushyize ku 2007 tugukubise imyaka indibiri kuko kontra ya Rayon ni nka igizibayo tukwishyurira kuri toma yawe tegereje urumva tukwishyurira kuri toma yawe ese Brezza ibyo bintu yaba bimukorera ubaka kanya yari kuba wenda ari kwifuza kugenda oya kuko yari kuba ari muri condition nziza ntacyo ari kuba yifuza handi binamushengura umutima hari ugukina hana rikitoma wabonye erega noneho banzu narebe Brezza arareba akavuga ati nimba barafinda nicazaga agiye guhembwa 180,000 aho ari kuri toma ya 17,000,000 njyewe wakinaga imikino yose ndacyari ku 300,000 kuri rikitoma yanjye nta kintu bampaye ibyo se byakonje ikibazo iyo nimbarutse ahubwo iyo nimbarutse yo gushaka ikibazo cyo kugira ngo abone uko agenda none se yagiye gusinya iyo reba yaramwishyuye reka nkwe nk'urugero uyu munsi rero niba kwandikika kubwira ngo bitarenze iki gihe tuzaguha aya mafaranga twese tuba mu buzima bukenera amafaranga turaziranye uyu munsi Mubaraka wowe wenda tube nka bose hano kuri stage yakubwiye ati Mubaraka mu kwezi kwa gatandatu nitaye ku byo wabonaga nzaguha 400,000 ku itariki 15 zanyibutse urugero niyo bwa mutabyandikiranye bikazagira 15 ukabona umuntu ukamwibutsa cyangwa akakubwira ati ntuzirwe unanyibutsa 15 akazi ukura ndagashima ntuzirwe unanyibutsa nzabyibwiriza amafaranga ukuntu ateye bita wowe ubijyamo uyabarira bijya nko mu mubiri urayabarira mu mikorere n'iki imitekerereze byose 15 utangira kuvuga ati njya 400,000 nzaguramo telefone iyo mureze iriya 1,000,000 n'igice baba barayimuhaye yari kuba atuje ngo Gilbert ngo agiye guhembwa 800,000 kuki se atavuye muri marina nyine werega voisine wowe wanyumvishe nabi nakubwiye nti uretse gatoya manze yes nibyo nakubwiraga nyine we yarebye abona hari agafenetere yasohokeramo aravuga ati ariko ubundi nimba abandi bari guhembwa ariya kuki njye nkomeza guhembwa tu kandi mbona mfite akantu katuma nanjye ngenda nkajya guhembwa menshi urumva kuko yarabonaga akavuga ati ntabwo nabwira Rayon ngo munyongeze umushahara ngo bikunde mfite amasezerano mfite amasezerano tugendeye kuri iki kintu uyu munsi uri Brezze niyo bakubwira ngo tugiye kugukorera ubu tubwire siporo mubwiye bati tugiye kuvugura amasezerano ati tuzaguha 10,000,000 hari izindi 15 tuzaguha bakamushyira muri kondisiyo z'igihuha kuko nizo bamushyira muri siporo ibyo bintu birabigira byo kutanga ibice yabyizezwa n'iki niba hari imwe n'igice yarananiranye icumi yabashobora ko zizaza aho kugira ngo azatere se urubanza mu myaka ibiri iri imbere cyangwa umwe uri imbere kuki atarutera uyu munsi ngewe ndagira ngo mbaze kontra y'igihuha ku bakinnyi na Boko Tarabama yarabikoze ibyo bintu bizajyamo niko bizajya bigenda ubwo ibyo yitegure kuzajya ahora yandika maretere cyangwa najya muri apu cyangwa araranga Brezze intention ya mbere ntago ari we watekereje kuba yajya muri apu ntago ari we hari umuntu hari abantu yes ntabwo nk'ibyo igitekerezo cya Brezze ntago ari we wa mbere ahubwo agira amahirwe agira abajyanama mbere wifuje ko yava mu ikipe Rayon Sports yaratuje none se iyo miliyoni Brezze umutima uri concentre muri iyo niyo yaba murimo miliyoni eshanu yahaguma iyo miliyoni niwe gitekerezo ni iki ahubwo kibona abagishyigikira yari imaze amezi 6-7 baganire kangana n'ubuyobozi isa kuri ku mezi 3 ko kontara yabo yavugaga ngo ku mezi 3 ko atahise nyuma y'amezi 3 avuga ati ya 1,000,000 n'igice oya ashobora kuba yaravuze ati reka mbanze abantu bateze kugira ngo ndi n'umuhashyi mbanze nkore babone nibura wowe ndi umuhashyi Brezze yagenda kuko ni iki kintu abakinnyi bakinga b'abanyarwanda bashakira n'ukuvuga ngo kuko ndi baza kontara ye nyuma y'amezi 3 yavugaga ko azabona amafaranga kwa tabagiye ati kuko waduhaye urujya kuvuga ati ngo boss akakubwira ati 400,000 nzayagwa ku itariki 15 we nyuma y'amezi 3 ko atavuze ati ya 1,000,000 n'igice ko mwamaye kandi amazemo umwaka none se tutabeshya none ejo bundi ukuvuga ngo iyo wowe n'umuntu wigeze kuba akomeye ari
na visi perezida w'ubushinjacyaha bwa gisirikare yarakomeye afite company ya security yabaye n'umunyamategeko wa Dan uwo muntu no muntu utazi nawe kontra z'abakozi be niba Breze n'umwe mu bantu bagombye kuba yaratekerejeho mbere ari no bitekerezaho niba koko afite n'umuntu ahangayikishijwe na n'ubuzima bwa Rayon kontra ya Breze Crema haryitwa Crema kamwe ku muri defense centrale yego ni Crema hari abantu Ruvumbu hari abantu wabonaga ko n'abantu bagombye kwitabatekereza abanza kugira kubicaza nubundi umunsi rero ntacyo bibi Ruvumbu ko yibereye hirya iyo tipe igura igifite ibibazo n'abakinyi bayo Ruvumbu ubu ntawo hari gufata abakinyi bari aho ngaho bari yagiye ntacyo bemeranyijwe Brese biri mu manza ubwo urumva uwo muntu ariko ahangayikishwe kuko arajwe inshingano rayo yakabaye miliyoni none se ubundi reka nkubaze ko bifiye imishahara yose miliyoni imwe n'igice ko batayimuhaye ese ko bishe za rokiritoma miliyoni imwe n'igice kuki batayimuhaye wa mugani ko atari ko bamuhaye nanjye none ndimo nkubaza ni bya bindi rero bya gaciro aremeze kumeza ngaho umwaka bigeze aho gaciro pe mu Rwanda avuga ati umuntu adufitiye kontara niba navuge bati kontara rijya yazama gatotsi bakica bango reka duhere ku bandi ngo kuko uyu nguyu kontara cyari simple cyane byari byoroshye ubwo rero umwana nawe ararebye abona arakadirishya ku mungani wa mubaraka kamusohora bati nanjye njye gukoza uyu munsi se ikindi kibazo nyirabayazana w'ibibazo byose ntitujye kureba ngo ni umuntu wagiriye inama Breze ngo ni Breze nyirabayazana ni komite yariyo yarabikemuye ku gihe iki mu kwa 12 bagomba kuba bateretse miliyoni zihari nkuko bavuganye miliyoni n'igice mama ara kuyimuha basi bakanabitekerezaho n'ibindi wenda babo igisigaye impande zombi zirebe uburyo zitajya muri saga ndende ntacyo bizungura ikintu nasoreza kuri iyo nkuru iyo niyicare ishaka uburyo imukora mu dufaranga muze ngo nawe ntibaramugura umutara muntu ntibaramugura inde safe kandi bari guteranya amafaranga ngo ageze kuri miliyoni imwe n'igice imwe n'igice ubwo harimo n'igice cya perezida Fan Club zimaze guteranya harimo Fan Club nk'eshatu n'abantu ku giti cyabo nka bangahe ubu se nk'aje mudahera ngo isufi nibahaye miliyoni 50 akabwira kumujyane bashaka kumusaba bati oya narayabarekiye ari kuko muri ikipe yacu none se perezida atanze 500,000 niyo ubwo rero kuri sefu muhawe n'Imana yayitunatuna kuri sefu ikipe ya APR yanyomoje amakuru yavugaga ko ngo yamwimyerereza leta kuko byavugaga ko ngo APR yaba yaranze kumuha urupapuro rumurekura kandi baratangaje ko bamurekuye ariko ku rubuga kuri website y'ino ekipe bavuze ko ibyo atari byo banashyizeho na release leta ya CF rwose yanditse igihari ngo nuko CF yasabwe ko azana ibikoresho by'ikipe afite hanyuma agahabwa release leta irahari inasinye rwose ubuyobozi bwa APR biragaragara iriho ngo Mr Niyonzima Olivier CF has been a football player of APR n'ibindi nk'ibyo hanyuma uyu musore bamuhamagaye ngo ku itariki enye kugezana n'ubu aritaba oya yarabitabye bamubwira ibisabwa kuyanga yibone ko agomba kuza kuyifata azanye ibyo nyine kugezana n'ubu ngo baracyamutegereje ku biro bya APR bamuhamagaye ko yabona ikipe imujyana izi leta kandi APR yarenyeshyize kuri website yayo yayerekanye umwe mu bantu b'inshuti za CF yagiye kumuvugana muri Ice Kigali ngo bamujyane baramubaza babo mu tipe ati araza simburande Karisa arashije. Sinabibabwiye ejo. Nabibabwiye ejo. Mugeni Fabrice. Ati umwanya we hano ntabwo akeneye. Hanyuma ikindi kintu gihari wabonye inkuru y'igihe. Vuga ko ngo CF mbere yuko nyina APR itangaza ko yamwirukanye. Ngo yari amaze ibyumweru bibiri umugore yaramuburiye irenge. Twabivugaga ejo ariko. Umugore ngo yagiye kuri APR avuga ati ntawe mwamboneye. Twabivuzeho ariko tuvuga yuko. Umugore unanirwa. Uwo nta mugore unanirwa. Ubundi si umugabo niba yagiye muri misiyo. Ngo yarabaje ati ntawe mwamboneye. Umugabo niba ubundi yagiye muri misiyo. Yego wagiye nko muri misiyo. Wowe uza bamubwiye aho wagiye. Oya niyo ntawe natetse. Afite andi yanshakira kurusha ko yasabye. Umugore wiruka akajya kubwira. Ndetse nimba ataritabaga telefone akaba atarazi iyo ari yagiye kumubaza ku kazi nyine nimba ari hano. Ntayumva n'amakuru avuga ko sefu yasikonye n'iki none se cyangwa agiye ibyo nuko ngo byabaye mu minsi abadotcom niko bamera nyine ngo umunsi umwe tabishyira hanze nagare nk'ababandi bakera bihangana n'abavugura amasezerano ubwo umugore yubatse iki kuri sefu sefu ari mu bibazo aho kugira ngo arimo gushaka venire aho kugira ngo yagiye gusambana umugore yatuze umugabo wanjye amafuti y'umugabo ari bwa buryo amukuye ku mugore mu rugo eh none abagabo barabuze agomba kubimenya izo namutanga cyane none se ariko nibyo agomba kuguyaguya ati se akamufata agakora uburyo bwose biriya bibazo abitambukamo se nago twabonye kimenye uko byagenze rwose ni ukuvuga ngo we
Konari madamu yarambiye ngo tujye muri famiye hanana ubu niyo nganzwa ya mbere ariko nyine nyabaye inganzwa ariko ya strategy ifereyo zirebe umugore we nyewe ntabwo yagombaga uvuga ngo twese tumenye ibyo tutari tuzi ntabwo twituzi ko icyo yagombaga gukora kumukorera uburyo amugirira ibanga muri make agaca mu bibazo neza nibyo rero kuri Sefu ubwo bari gushaka amafaranga yo kuba bamwishyura hanyuma muri Ice Kigali warukomoje ni nkaho nta kipezi mu Rwanda ni reyo ikeretse yinaniwe wenda Juvenali akaba ari ko Juvenali numvise ngano gutanga imifungo ari amafaranga ntago dushobora kuba tari kuko ni gute Juvenali arimo kumanura intwaro zigaragara izi za Sefu twavuga na zandi intwaro ni Rwanda ikigaragara nuko Sefu we umutima uri muri reyo mu gihe yaba atajya handi hanze nurize bwo biranashoboka nurize mu giko nahindi kipe yo kumuvugaho kandi ari free nyine hanyuma kuri Ice Kigali warukomaje mu kanya wamubonye ko bamaze kurekura abakinnyi ba bane harimo witwa Soud Abdallah wamaze no gusinya mu ikipe yo mu Barabu umunsi ejo nabona agasinya harimo witwa Bakame bivugwa ko ngari mu biganiro na Musanze harimo uwitwa Sugo yatwa umusaza nka Bakame ifite na Ndori muri yaragiye yagiye muri Gorilla kandi bango nokongera ibinyoro mu bibendo ya Ndori yagiye muri Gorilla hanyuma undi barekuye no uwitwa Orutumari Alex ndetse no uwitwa Ntamuhanga Tumayine Titi ariko bakame nta kimwe muri ntuse bafite wa mutipe ntari bihagiye ntantu ari Steven ntari n'abantu n'undi mu umusimbura we bakeneye abundi koko Musanze reka igure Musanze baba bakame bari tayarinze ubwo bakajya mu butozo reka Musanze igure ubwo rero Musanze nyine ngo bari mu biganiro hanyuma tukiri kuri Musanze uziko nyuma yuko yirukanye Seninga Innocent nawe ubu nta mutoza barabona Seninga Innocent yahawe akazi na Minisiteri y'uburezi kujya guhagararira abarimu bazakosora ibizamini ariko mu gice cyabo cya football ngo iherereye ya Veka Butare Seninga ubu ni uzaba ari instructeur wabo uzaba ari umuyobozi wabo Seninga yarize araruha amashuri menshi manini n'amatoya hanyuma nyamuneka abantu barimo kubona ikipe y'igihugu ngo yahamagawe ntago ari byo ntago ari byo n'umuntu urimo gukwirakwiza niwe rwose Patosi niwe bihuha arimo bazamumwirukane mu kibuga arimo gukwirakwiza ikintu nk'iki ubundi kikwirukanisha ku bibuga umuntu uzwi njyewe ntago najya kuvuga ngo Patosi wenda ngo yakwirakwije ibihuha ushaka ko ari uko byumva niba ari ikipe igomba kumenya none se katabyandika avuga ati dore ko byumva ari ikipe yahamagawe cyangwa minisiteri biri byanditse he ko ari we ari yahamagawe byanditse he biriho oya none se byanditseho ko ari ya kuko Patosi avuga ati dore ko byumva byo byanditse ikipe y'igihugu wishakira hehe kuri Ferwafa website yawe nk'umunyamakuru oya sa kibazo cy'umunyamakuru ariko turi muri social media muri iki gihe niba ari byo amakuru wenda ya za transferi urashakira no kuri Ferwafa washaka social media se makuru nta nubwo yashakira no makipe ujya kuri asusi ariko uyu munsi urumva barimo kuyobya abantu oya tuvuye nk'intuze nka ekipe y'igihugu wajya social media cyangwa se wajya kuntuza oya hose zacaho za Twitter za kibintu byose aba niwe washaka kugira umese cyagi bushize ntiyitiri hano akavuga ngo yasinye kuri Stradio ntabwo yibonye koko yanifotoje ibintu Patosi ariko zabiri nibi natagira gutya ryaze akora nk'ikintu yari yazi ngo ni ibikino usange nka Ribu iramuhetse imukubise mu kamodoka azi ngo iyo hari ukuntu umuntu akora ibintu akomeza bibamo byarabaye imikino bikazarangira bimugwiriye byaterwa n'uko wabikoze uyu nibyo nibyakamenyera uba waragize mama we wenda bisa nawe ntaza bikomeza bino bintu ntabwo ari byiza ibyo ngibyo ntabwo ari byiza ariko ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza hanyuma iminota iri kugenda ngira ngo turi kumwe na Super Cotex yayo rwose ntimurenze 800 mwa bakobwa mwe n'abadamu ni Cotex nziza mwakunze nubona bari kugurisha menshi igihe hamaganwe mu nomero z'igikoresho cya Super ubarege babahana cyangwa wimukike ujye mu rindi duka rikurikiyeho Super Cotex 800 yes nawe udukurikiye niba ufite ibicuruzwa ushaka gutumiza mu Bushinwa nyura muri Gumaho Shop bafite na cya cyayi urakizi ushyira mu mazi ugakoroga kirimo buki tangawizi indimu yes kuri Gumaho Shop na application yitwa gutyo ibintu byawe barabikura mu Bushinwa babigeze hano kuki ubwikoreza ari ubuntu na website gumaho.com na nimero zabo ziriho bubaho
Ya hanyuma nabonye muri sekafu uyu munsi saa 10 ku munsi w'ejo saa 12 nibwo bazakina imikino ya nyuma. Nabonye imikino yose zabera rimwe. Itsinda rya mbere imikino izaba saa 10, hanyuma iyi mu itsinda rya kabiri izaba saa 12. Semifinale se zatangira ryari? Ubwo demi-finale no kubanza tukamenya abazayikina bari bo. Hanyuma nabonye wa musore wakinaga mu ikipe ya Yanga witwa Carlos Carinhosi, yasinye muri ya kipe yatwaye igikombe cya shampiyona muri Angola. Imwe na babo wabo bivugwa ko ngo yagiye gusinyamo. Ariko na Mugisha Moyizi yagiye mu ntuzi. Eh, Mugisha Moyizi nabonye. Nabonye ikipe. Eh, nabonye abonye ikipe ya Protouch. Eh, Protouch. Nimo kugonga imodoka mu muri Olympique. Nyuma yo kugora maya nayo bayihe bayihaye za miliyoni 2 z'amashiringi ya Kenya yari yarabonye ku gikombe cy'igihugu. Ahubwo ni 15 hari cyangwa ni 6 z'amanyarwanda. Ikipe y'u Rwanda basketball ntago iza kurira indege sino munsi. Ijya mu muri Senegal eh. Florentino uramuzi witwa Florentino Rossi. Yari ta azari ta ndamu no mwaka. Eh. Inshuri 9 arisha ari wa mbere ku isi mu gutwara amamoto. Amasigi. Siko yaje atwara ama champion. Championship muri afite imyaka 17. Umwana wa Barack mwabonye ibyo mubayeho? Yawe umuhungu wa Barack yitabye Imana. Muri Portugal niho bari bari mu biruhuko yaje gukora impanuka ari kuri bya bimoto. Babyita ngo ni quick back. Bike ya nicyo ya nimba cyahiye nabonye avuga ko ngo abazimye umuriro baje kuzimya ariko basanga byarangiye. Yamaze kwitaba Imana mu mwaka w'imyaka 18 yonyine y'amavuko. Rero ubwo Barack ari mu gahinda gakomeye n'umuryango we. Hanyuma Lionel Messi rero se ubundi ibintu bye byaje bitabiragana he? No kuvuga ngo ubundi ku munsi w'ejo nibwo Lionel Messi ari kongera amasezerano. Ariko ikipe ya Barcelona ifite ibibazo by'amafaranga mw'abantu mwe. Barcelona ifite ideni rya miliyari irenga y'amayero y'amabanki. Barcelona yabwiwe na La Liga ko igomba kugabanya byibura miliyoni 160 amafaranga ihemba ku mwaka. Kandi yashakaga byibura kugurisha bamwe mu bakinnyi bahembwa amafaranga menshi barimo Antoine Griezmann na Coutinho babuze umuntu bagura. Byarangiye Barcelona ihisemo gutandukana na Messi kuko Messi ubundi ahe byibura we ku mwaka atwara miliyoni 160 ikipe ya Barcelona wenyine. Barcelona yasabye byibura n'abakinnyi ko bagabanya umushahara. Abakinnyi baravuga ati reka ntitwagabanya umushahara hejuru y'umuntu umwe, ntabwo byavamo. None si bivuga ko nanone hari n'amafaranga yagombaga kubona La Liga yashakaga kubahesha? La Liga byarangiye nyine nayo ibyibiretse. Ntabwo byakunze kuko yari company muri Amerika. Ariko La Liga yabikoraga ibashyiramo condition ngo nibatareka Super League, nibareka Super League. None se ubwo Messi aragenda iyi sezo cyangwa arakinayo? No, yarakinayo kandi nta masezerano afite. Amasezerano yari yarangiye. Siyakongera ndi. Fiyari ko ashaka kuba yagana. Ni ukuvuga ngo inkuru ukuntu iteye. Barcelona yo yemeje ko itazakomezanya na Messi. Ariko ikibazo gihari ni financial situation. Nta mafaranga bafite. Mu gihe bashobora kubona diri runaka ikabaha amafaranga, Messi yakongera amasezerano. Ariko Messi we nk'umuntu wabaye hariya kuki ataba ari ugabanya akasigara kuzi? Yari yabyemeye kugabanya. Yari yabyemeye kugabanya ariko style bari bumvikanye. Nuko barashaka iki? Kugira ngo bakinira ku buntu. Nuko La Liga yo itahaye umugisha. Nuko ubundi La Liga kuki itambika amakipe? Bagiye niba Barca iri muri UEFA Financial Fair Play. La Liga yasetinze. Nibijyanye. Ari ibintu bashyizeho muri La Liga. La Liga yasetinze umushahara ntarengwa. Ugomba kugaragaza imishahara yawe. Hari imishahara ntarengwa. Ntarengwa buri mwaka. None se niba ntacyo byica we ku butunzi bwawe. Hari icyo byicaga. Ubwo ni ukuvuga ngo La Liga. Oya, none Serge. Yashyizeho ibitagongana n'ibya UEFA. Oya, ni ukuvuga ngo bo ikintu birinda nyine ni ibyo bibazo byayo. None se niba ikipe irimo ideni rya miliyari ikaba igiye gukomeza guhemba ayo mafaranga, igiye gufata umukinnyi umwe ikamuhemba miliyoni 160 z'amayero, irayavana hese kandi irimo n'ayo madeni? Iyi nkuru ndumva biraza gukomeza bikururukana. Nuko bavuga ngo ashobora kujya muri za Man City za Paris Saint Germain. Man City yo nabonye nyuma yo kugura Jack Grealish biragoye kuko yatanze miliyoni 100 kuri Jack Grealish. Kandi hari n'abandi bakirimo bakomeye batari barekwa muri Man City. Ni danje ariko dukomeza mu kanya ziko saa 5 ubundi dashidasha bahageze. Ariko kuwa mbere abakunzi b'inzu y'ibitabo nibwo muzaba yahageze. Yasesekaye hano kabisa dashidash meze neza cyane kabisa. Ubwo rero nyine abantu babyumve ko na Jack Grealish yamaje gusinyira ikipe ya Manchester City. Iyi nkuru ya Messi yo turakomeza dukurikirana, byanga bikunda birakomeza bikururuka. Haraza kuzana ibintu byinshi. Biracyari umurushije na none. Mu kanya ku isaha saa 5 nabonaga Juan Laporta aza kuba agenjikana n'abanyamakuru. Aho haravamo kuri kwinshi rero uyu munsi tukakanye byatugora kumenya. Hanyuma abantu bahise banabihuza. Messi ku mbere y'ejo
yuko nyine agaragaze abivugo ko atakikomezanyije na Barisa yari yifotoje ifoto umunsi wari wabanje ari kumwe na Neymar na Verratti na Di Maria noneho Neymar niwe wapostinze iyo foto yandikaho ngo amigos urumva iyo foto rero yagiye hanze baba ati se aho ntiyaba agiye muri Paris Saint Germain byose ni rwaruje tukivuga uyu munsi buri raporuta navuga nka president aravugisha ukuri abafana gusa nyine ikipe iri bufate Messi yitegure ko ni 160 ku mwaka nta kina none ni 60 ku mwaka natabone ya muhasi yari yoroheye Paris ntago yayibura abantu bari mu ngo zanyu mu kandi ari bugende nka free agent nta kibi bari bawe batamuguze abantu bari mu ngo yagaragenda ku buntu abantu bari mu ngo bakeneye kuba bakora nka commande y'ibiryo kuri kigure na application leta bibagiraho bitarenze isaha ukeneye computer nziza jyujya ku ishari company ni ruguru inkuru nziza reka ku muryango ubanza ruguru nongera nibutse abantu badukurikiye ukeneye kwamamaza muri City Sports mu kiganiro cy'imikino jya wegera umwe mu banyamakuru ba City Sports kabisa ari gufasha mu nta kibazo kabisa City Sports muri bene nta nkuru zibyiri za nyuma no ku butumwa tugane ku mu inkuru zihari nuko nyuma nabonye abafana ba Aston Villa batangiye gutwika imyenda ya Jack Grealish nyuma yo kujya muri Man City ukibaza se Man City ni umukeba ku buryo byababaje cyane kagiye ni mu gihe n'abafana ba Inter de Milan nabo batangiye kwigaragambya bavuga ati ubuyobozi bw'ikipe bwakunze amafaranga kurusha gushimisha abafana kuba bashaka gutanga Lukaku Lukaku we yabwiye ubuyobozi ko mu gihe Chelsea yabaha offer rwose ya miliyoni 120 bihangane bazifate bareke yigendere ati muri football bizagorana kuko France yari yatsinze bakiri muri pool ngo yari yatsinze abarusiya uyu nawe yatozaga iby'inzu nyine gukodesha imiryango hari kofazi gucuruza imyenda myiza cyane y'abadamu wagiye gufata ikibanza hariya muri fantastic ngiye kujyayo nona ariko tujyane njye kugufasha kugabanyisha yes ubu rero ni fantastic plaza abantu mwese mwikorera n'amasosiyete yose mwifuza gukorera ahantu heza nyine hasobanutse mukabona urwunguko muganira nyubako iri neza mu marembo y'umujyi wa Kigali ni ahantu henshi abantu binjira mu mujyi bose bazajya banyura babone serivisi zawe produit ubucuruzi bwawe bitagoye njye kubaririza fantastic plaza niyo nyubako yonyine iri mu marembo y'umujyi n'abashyiraho ibyapa meminara harya hejuru mwese mugane fantastic plaza mwahamagara abantu benshi binabonye barimo bihutira gufatayo ibyumba byo gucururizamo bibanza niko babyita ntabwo ari ibyumba mwahamagara 0782 3585 85 na 0784 9598 cyangwa 0788 4646 9 cyangwa 13 14 ubwo rero amabanki amatelecommunications supermarket za restaurant amasaro amabetting companies ibinyobwa za beverage amaduka atandukanye abacuruza amatelefoni ibiki byose mugane muri fantastic plaza tugana ku musozo maze murebe niba nta nkuru yindi tugonze ku muta wanyu twagenze champion niza y'ubufaransa iza kubitangira nayo uyu munsi champion y'ubufaransa iratangira hanyuma ku munsi w'ejo wa commune shield y'abongereza nayo izamanuka Manchester City na Leicester City mu Faransa na Nantes Monaco na Nantes champion y'abagande nabo ku itariki 15 z'ukwa 10 baramanuka mu kibuga nabonye tombora ya kafu ku itariki 15 z'ukwa 8 ubwo harabura iminsi 9 tukabona aho zigiye kunyanyagira zijya hagati APNS Kigali match ya mbere bazayikina ku 10 z'ukwa 9 10 na 12 retour bakene ku 19 na 17 hanyuma ubwo Kratos Chate Chama nabonye ashobora gusanga Mangwende muri Faraba Yes mwakoze cyane mwebwe mwari mudukurikiranye aba kuri telefone mwihangane cyane amasaha aradufasha ubwo ntakundi